Reka tubahe ikaze inshuti bakunzi mudukurikiye mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi nk'uko bisanzwe buri nimugoroba ku cyumweru tuba tuganira ku ngingo zitandukanye mu kiganiro Meet the Press. Jewe mba ndi Scovia Mutesi nk'uko bisanzwe. Uyu munsi rero turarebera hamwe ingingo ngira ngo ababasha gusoma cyangwa abadafite ubumuga bwo kutabona iri kuri screen. Turarebera hamwe ese uruhare rw'abashakashatsi cyangwa ubushakashatsi mu kurwanya no gukumira ipfobya n'ihakana rya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu 1994 bitakuraho ko abo bashakashatsi bashobora no gukumira uwapfobya indi jenoside iyo ari yo yose yakorewe abandi bantu ku isi hatandukanye nkuko iyo turebye dusanga hari jenoside zitandukanye zabaye ku isi mu bihe bitandukanye hariho n'iy'abatutsi mu Rwanda. Reka rero nakire abatumirwa bacu muri iki kiganiro uyu munsi ndi kumwe na Tom Ndahiro abantu baramumenyereye muri iki kiganiro subwa mbere uje tuguhaye ikaze. Murakoze Scovia. Tom Ndahiro akaba ari umushakashatsi by'umwihariko kuri jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda araza kudufasha muri iki kiganiro tureba ubushakashatsi yaba yakoze cyangwa ubwo abandi yasomye nk'umuhanga muri byo. Kandi turi kumwe ni umukozi impamvu nkoresheje ijambo ngo ni umukozi CNRG ni umukozi wa CNRG turi kumwe nawe muri iki kiganiro akaba ari Dr Jean Damascene Gasanabo araza kudufasha nawe muri iki kiganiro tuguhaye ikaze Dr. Murakoze cyane. By'umwihariko wakaba ari umuyobozi w'ikigo gishinzwe ubushakashatsi ndetse n'ububiko shakiro ku bijyanye na jenoside muri iki kigo cya CNRG araza nawe kudufasha muri kiganiro. Dr ngira ngo abantu baraza kubona amakuru menshi nk'umuntu uri ku bubiko bw'icyo kigo. Urakoze cyane. Inshuti rero namwe mudukurikiye turizera ko muza gutanga ibitekerezo byanyu mukoresheje ubutumwa bugufi kuri 07344225 ni 07344225 ndetse muraza no gutanga ubutumwa dukoresheje telefoni hamagarwa ni 0758506228. Ibyo byose ndetse muciye no ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye za Flash turaza kwakira ubutumwa bwanyu kugira ngo ikiganiro tuze kubana mwese muri iki kiganiro. Urakoze cyane. Ariko twibutsa abantu ko Covid yo igikomeje kuba icyorezo nubwo habonetse urukingo abantu barimo gukingirwa ariko kugeza ubu ntabwo turabona amahame cyangwa amabwiriza avuga ko uwakingiwe wabonye urwo rukingo adashobora gukomeza kubahiriza aya mabwiriza. Nubona utubahirije ukomeze kumukebura nkuko dufite inshingano twese nk'abanyarwanda nk'abanyagihugu. Murakoze cyane. Reka ikiganiro cyacu dutangirane na Dr. Iyo abantu bavuze ubushakashatsi ku bijyanye na jenoside abantu by'umwihariko yakorewe abatutsi mu Rwanda abantu bose batangira kuvuga bati ubushakashatsi cyane urubyiruko nibo ndimo mvuga cyangwa batarayibonye bavuga bati burasa ubuhamya begeranyije. Iyo bavuze ubushakashatsi kuri jenoside baba bavuga iki? Ubushakashatsi kuri jenoside icyambere jenoside yabayeho ibyo nta mpaka. Jenoside yarabaye noneho hari ibimenyetso. Ibyo bimenyetso bya jenoside yakorewe abatutsi kuko niyo tuvuga uyu munsi biri hehe? Biri hehe? Biri mu gihugu hose, biri mu bantu, biri n'ahantu. Mu bantu n'ahantu. Mu bantu reka wenda mpere ko mu bantu abantu bari muri iki gihugu cyane reka wenda mpera aho ngaho bari muri iki gihugu icyo gihe bazi hari ibyo babonye hari ibyo bumvise n'amaso yabo n'amatwi yabo. Ni ukuvuga ngo bo ubwabo bafite ubuhamya bw'ibyo biboneye bw'ibyo biyumviye icyo gihe. Wenda nihuse hari abo bantu ariko hari n'abandi bantu wenda baje inyuma ariko nabo hari ibyo babonye. Noneho ahantu ni hahandi nyine jenoside yakorewe abatutsi yabereye ni hahandi kuyakiriza ya Ntarama kuyakiriza ya Nyamata hari Murambi hahandi usanga ibimenyetso ni henshi hatandukanye usanga ibimenyetso bikwereka koko jenoside yahabereye. Noneho rero umushakashatsi icyo agomba gukora niki ni ukujya kwegera abo bantu ni ukujya aho hantu noneho we kuko ubundi ubushakashatsi ubukora nyuma jenoside irabaye ubushakashatsi ubukora nyuma noneho wifashije abantu wifaje naha. Ariko noneho rero hari abantu hari ibintu hari ahantu nago noneho hari n'inyandiko tuvuge
nk'umuntu wari uhari muri 1994 sibyo ufashe nka Carol Wilkins yanditse igitabo ushobora kugiheraho yarayihebereye yandika igitabo n'uvuga icyo nshaka kuvuga n'uvuga ngo hari inyandiko zanditswe wenda icyo gihe cyangwa se nyuma gato none wowe waza umushakashatsi nk'uyu munsi muri 2021 uyu munsi wowe niba uri umushakashatsi uzahera hehe uzahera ku bantu bari bahari icyo gihe cya mbere na mbere ariko n'abandi baje nyuma ubona bo hari ibyo bazi cyangwa se bumvise icya kabiri ni ahantu hahandi uzajya kubareba ngo se ahantu byagenze bite hanyuma icya gatatu ni inyandiko zishobora kuba ziriho nazo ushobora kwifashisha ariko noneho inyandiko hari inyandiko iyo tuvuga inyandiko akenshi duhita twumva nibyo ariko ni inyandiko ni impapuro ariko hari n'amajwi burya ashobora kuba hari inyandiko z'impapuro ariko hari n'amajwi icyo gihe wenda umuntu yarafashe amajwi icyo gihe ayo majwi nayo ukayifashisha ukumva ngo disikuru ya Kambanda cya gihe kuko zirahari ayo majwi ari hehe kugira ngo nongere uyu munsi nyumve nyasesengure kuko ubushakashatsi ni ugufata bya bindi byose wumvise wiboneye nawe noneho ukabishyira hamwe ugasesengura bitewe n'icyo ushaka kugeraho nawe umushakashatsi ni ukuvuga ngo hari ikibazo ngiye gukemura ikibazo ni iki niba ndi umushakashatsi nkandika nk'igitabo cyangwa article hari ikibazo nibaza ni ikihe ku byerekeye iki ni ihungabana ni hakana n'ipfobya ni ibyerekeye kwibuka ni iki ni iyihe ni ukuye murongo ushaka kujyaho hanyuma icyo kibazo nibaza ni iki icyo kibazo rero umaze kukibaza shaka uko ngisubiza kuko ubushakashatsi ni ukwibaza ikibazo ukashaka n'ukuntu wagisubiza wifashishije abantu ahantu n'ibintu izo nyandiko izo video amakasete byose noneho ukabishyira hamwe ukabikorera isesengura bitewe n'icyo wowe ikibazo ushaka gusubiza ni iki aha uravuze uti bitewe n'ikibazo ushaka gusubiza gishingiye ku kibazo we wumva ubona cyangwa wumva na rubanda bikaba nk'umuhanzi byombi hari ngewe nk'umushakashatsi ushobora kuba numva hari ikibazo ngewe kindemereye nshaka gusubiza nk'umushakashatsi ariko hari n'ikibazo sosiyete ubona muri sosiyete ubamo sosiyete nyarwanda ukavuga uti wenda nguhe nk'urugero ushobora kuvuga uti abacitse ku icumu harimo ikibazo cy'ihungabana n'urugero hanze ugafata icyo kibazo ugashaka gusesengura icyo kibazo ukajya muri ba bantu iyo ni sosiyete ni ikibazo kiri muri sosiyete ushaka gusesengura kugira ngo ugerageze gutanga umuti cyangwa se gutanga umurongo w'icyakorwa ikigambiriwe ni iki cyakorwa kugira ngo yaryahungabana bigabanuke mu bantu kuko nicyo kibazo icyo wowe uzazana nk'umushakashatsi ni ibisobanuro by'ikibazo ariko utanga n'ukuntu cya kibazo twagisohokamo. Urakoze cyane Dr. Mr. Tom, aho umuntu yakwibaza ku bushakashatsi muri rusange nk'uko yarabivuze hari intego ngira ngo abaye nk'uduha ishusho y'impamvu y'umushakashatsi numvaga tugomba gutangira ikiganiro abantu banumva umushakashatsi n'iryari ko hari igihe ubona abantu bavuga bati uyu ntabwo ari umushakashatsi uyu niwe ariko uburyo ndimo reka tuvuge ku bushakashatsi noneho uyu munsi ku kibazo cyo guhakana no gupfobya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda. Mwe mu gutangira ubushakashatsi ikibazo cyari gihari cyari gifite ishusho isite bana Tom? Ikibazo reka ngaruke ku cyo Gasana we yaravuze bitangira bite nyuma ya jenoside. Kenshi nyuma ya jenoside haba hari ibibazo abantu benshi bibaza, sibyo? Urugero rumwe nuru jewe jenoside yabaye ndi hano ndi mu Rwanda i Kigali. Hari ijwi ryavuze kuri RTLM ku itariki 3 z'ukwezi kwa 4 bivuga ngo hazaba kana ngira ngo iryo jwi murarizi bararikoresheje hari imanza zakoreshejwe mu Arusha. Byumva rimwe iryo jwi turarifata nyuma iryo jwi tuza icyambere twamenya ibyo ari byo, ariko nyuma y'itariki 6 Habyarimana apfuye n'ibyakurikiyeho twaje kumva icyo iryo jwi ryavugaga. Jenoside noneho iba igenda ikorwa, hari ibintu byinshi twabonaga. Waba uri umunyarwanda
ukagira ibibazo byinshi ukuntu umuryango mugari ukomokamo society ihindutse ikintu nari ntarabona abantu bica kubona abantu bica narabibonye n'amaso hakurya ya Senderi aho twari turi ukabibona ukazagera ahantu ugasanga ikibuga cyuzuye abantu ugatangira kwibaza ngo ibi bintu bishoboka bite iyo utangiye rero icyo kwibaza ngo ibi bintu bishoboka bite haba ari intango yo kumenya haba hari ikibazo cyavutse abantu bashaka kugira igisubizo abantu ba mbere banditse kuri jenoside bakabyandika ku buryo bugaragara ahanini bakoresheje ibintu bibiri bakoresheje ubuhamya bakoresha n'inyandiko nkeya zagiye zigaragara ariko ahanini bakoresheje ubuhamya igitabo cya mbere cyasohotse mu mpera z'94 cya African Rights cyitwa Death, Despair and Defiance ntuza ya mbere Death, Despair and Defiance yari mu buhamya ariko hasohoka cyari icya mbere cyasohotse ari nk'impapuro 700 n'izindi kubera ko hari igice cy'u Rwanda ubwo bushakashatsi butari burimo hari n'ibindi byagiye byandikwa n'izindi nyandiko zagiye zisohoka ntoya biturutse ku bantu ukuntu bagendaga bandika volume ya kabiri cyangwa volume yuzuye ya Death, Despair and Defiance isohoka muri 1995 kubera ko hari amaprefecture yari muri Turquoise atari yagiye muri ubwo bushakashatsi urebye hari igice kinini inyandiko nke n'ubuhamya bwinshi cyane cyane ubuhamya ariko ubuhamya bwagiye noneho bubyara ntanze urugero rw'abantu ishyirahamwe rimwe African Rights kuko nyuma y'ubwo bushakashatsi byagiye bikome noneho hari ubundi bwiyongeraho noneho abandi hari abantu bari bazi twebwe turi hano mu Rwanda hari inshingano zindi twabaga dufite ariko hakaba abantu bazi nk'abashakashatsi yuzi abantu bazaga ahantu hatandukanye bazaga bashaka inyandiko bazitaho ahantu bagiye hose ugasanga umuntu ashaka inyandiko ngira ngo nanjye ntangira gushaka inyandiko za mbere nazishatse mu kwezi kwa gatandatu kwa karindwi utuntu twa mbere nabitse nakantu no kwirwamagana kantu k'inyandiko gatoya mbona aje ukabura n'amafoto hafatwaga n'amafoto ibyo bintu byose bikagenda kuvuga ngo hari ikintu kirimo kiba ariko abantu bakeneye kuzamenya icyo ari cyo warubajije iki kibazo kijyanye no gushaka kumenya gukora ubushakashatsi kuyakana n'ipfobya rya jenoside ni nacyo nitaho cyane kurusha ibindi muri 1945 havutse ishyirahamwe ryitwa RDR mu nkambi z'impunzi ryahoraga impunzi bakajya bacengeza impapuro za press release zabo zikagera na hano inyandiko mvugo oya inyandiko zigera n'abanyamakuru press releases press abanyamakuru n'amatangazo agena abanyamakuru press releases cyangwa communiqué de presse zikaza hano hakaza n'izindi zije hano nza gukorana n'abanyamakuru bari abanyamakuru icyo gihe bari batangije ikinyamakuru cyitwa Intego bo bakaba ari abantu bashobora kujya mu nkambi bakanagaruka bajya bashaka kugigoma cyangwa bakajya bakavu kandi bakagaruka noneho bakazana nkabona inyandiko zihakana ibyo byabaye hano
kavuga nese birashoboka ko aya matangazo agenewe abanyamakuru bakayaha abo banyamakuru ahakana oya n'izindi nyandiko ntabwo yari inyamakuru hari amatangazo agenewe abanyamakuru ariko n'izindi nyandiko ntangira kubona ko ikintu cyitwa guhakana icyaha narebye nama cyabaye ndeba nkuze ntari umwana ndi umugabo nari umugabo tugejeje imyaka 35 uri umugabo cyangwa uri umugore kera umuntu wagiraga muri imyaka bakavuga ngo kanaka yashaje umuntu arimo arahakana ikintu ndeba ntangira kubyibazaho burya bwose ibintu twabonye abantu barimo barabihakana tukiriho umuntu arahakana ukuri nabonye biraba igihe kirarangira ariko gushaka inyandiko noneho birakomeza imwe ebyiri hari ahantu henshi twagiye tubona inyandiko dukeya muri imprimerie nationale imprimerie scolaire duke umuntu akaguha akantu umuntu akaguha kandi ariko mu buryo butari ordere muri icyo gihe uretse n'akazi kenshi twakoraga n'itangazamakuru ngira ngo inyandiko za mbere zivuga ko hari guhakana icyo cyaha byatangiye icyo gihe nza kugira amahirwe yo kujya i Bukavu zimaze gusenyuka noneho mbasha kuhabona byinshi byari byasizwe na guverinoma y'abatabazi kuko sindi ku bwabo Kambanda n'abasirikare benshi babaga i Bukavu baciye Rusizi oya buriya inkambi zo mu cyahoze ari Zaire zari ibice bibiri hari igice cyari mu majyaruguru y'igihugu n'icyari mu majyepfo uwitwa sindi ku bwabo Theodori Kambanda abaminisitiri bamwe n'abantu b'abaintellectuel bamwe babaga i Bukavu ndetse n'abasirikare umusirikare mukuru uyobora ingabo akaba igoma General Bizimungu umwungirije Kabirigi akaba i Bukavu hakaba diviziyo imwe iri igoma hakaba diviziyo yindi iri i Bukavu bari bafite diviziyo ebyiri imwe iyoborwa na Renzaho Tarisisi indi iyoborwa na Ntibiragabo Aloyizi maze kubona ibishoboka aho ngaho inkambi zavuye muri Goma nageze Goma impunzi za mbere ziva muri Goma nageze Goma nari ingoma indani kandi ikintu cya mbere nashakaga zari inyandiko nta kindi kintu nashakaga inyandiko gusa kuko hari ikintu nari narabuze noneho nibwo dutangiye kubona inyandiko inyandiko zabo baragendaga bakazisiga yego hari n'abantu hano ndaza kubigarukaho ko reka mvuge ibyo twabonye hari ibyahakorerwaga ndetse na zimwe zari zaravuye hano zari zarageze iriya kuko bazivanye hano barazijyana izo nyandiko zagize akazi gakomeye cyane uyu munsi bimwe mu byo tubona muri 2021 ni ibintu byabayeho byateguwe muri 1945 guhakana jenoside ubundi ibura iyo mbwiye uti ikintu ni gishya kiravuzwe ndabwira ni iki ngiki ntabwo ari gishya ukiri aho rero ngira ngo niho ntekereza ikiganiro naravuze ngo reka turebe dufite abatarabonye jenoside yakorewe abatutsi batari n'abashakashatsi batari n'abari mu bayiteguraga mu Rwanda ibyo byiciro birahari none tukavuga ngo abantu bamenye iki turashaka ko muri kiganiro abantu bamenya ngo igitekerezo cya jenoside iyo cyagaragaye kadufate ko yakorewe abatutsi mu Rwanda iyo kije kigishwa gite iyo imaze gukorwa hakurikira iki aha ndanibaza ngo iyi ngengabitekerezo ya jenoside niba ari ikintu cyubakwa gupfobya nta sano bifitanye n'uwanga ko igitekerezo cye gisazana nawe agasiga umutagisigaranye niyo shusho nshaka ko tureba muri iki kiganiro kugira ngo n'abatwumva kitubera isomo cyo kutubera amateka twige niyo mpamvu nashaka kubaza Dr. ngo aduhe ishusho y'urwo ruhererekane
nk'umuntu ubitse inyandiko ariko buretse gatoya Scovia Karame. ugeze aho ngaho waba umwihutishije ahubwo isano ya jenoside no kuyihakana birakenewe cyane ko abantu bumva ibyo ari byo. Ni ukuvuga ngo nitumara kumenya uko itegurwa tukiga dushingiye ku bushakashatsi yakorewe abatutsi mu Rwanda kwereka ishusho mu bushakashatsi ko yateguwe ko biri kose ubushakashatsi hari aho buyerekana mutwereke uko yashyizwe mu bikorwa irahagaze. Noneho guhakana nubwo tubwira ngo mu nyandiko murabibona kuvuga ngo ni ikintu gitegurwa kimara se imyaka ingahe. Reka impamvu narivuze ngo icyumajije kize mu yende tape icyo ubona ahubwo mu byo ubona nyuma biguha isano y'ibiba byarabaye mbere. Twe ntabwo twari tubizi, reka Dr. dufashe. Ibyo byabaye kuko twebwe ntabwo dufasha gukora analize nk'uko uyikora. Wowe uri umushakashatsi, wenda nanjye ndi umunyamakuru, ariko dufite undi muntu udukurikiye utari muri ibyo byiciro. Yego. Jenoside ni ikintu kiremereye cyane gikomeye kitaza kitura uwo munsi cyangwa uwo mwanya gukiraje. Jenoside ni ikintu gifata imyaka gitegurwa. Jenoside yakorewe abatutsi urebye tuvuga ko yatangiye gutegurwa muri 1990 ariko ushobora no kujya imbere kera mbere igihe guhera muri za 57 8 9 amategeko 10 y'abahutu rwa rwango rwashyizwe mu bana b'abanyarwanda rwo kwanga abatutsi. Noneho ukaza ukagira muri 60 61 62 na gatatu ukuntu abatutsi bagiye bicwa barasenyewe boherezwa hanze mbese bavutswa ibyabo bituma bahunga bamwe. Hanyuma iyo myaka yose 63 kugera 64 na 5 kugera 73 birukana abanyeshuri n'abarimu abo bose. Noneho 90 94 mu by'ukuri hari ugiye mu mateka y'iki gihugu urwango rwakorewe abatutsi rwatangiye kera ari nabyo niyangenga bitekerezo ya jenoside. Niyangenga bitekerezo ya jenoside n'uyu munsi tuvuga bya bitekerezo by'urwango byatangiye kera byigishwa abana. Hari umuntu duherutse kuganira kitancika, hari umuntu duherutse kuganira ambwira ati umusaza ambwira ati vuba rwose ngo urabona kera nta mashanyarazi yabagaho, noneho abantu bari mu nzu y'ibyatsi batekeye hariya, hano hari buriri, noneho bakarira aho ngaho nta matara. Noneho ngo uyu muriro bacanaga niwo wabaga ari urumuri. Yes, amakara no inkwi. Noneho ngo urabona baryaga nta matara hari. Noneho abana n'ababyeyi bagashyira ku nkoko bakarya n'intoki. Noneho ngo ababyeyi ngo umva turimo turarya turabana, noneho ya nkoko bakayigizayo. Abana ababyeyi bakayigizayo. Bayigezayo wa mwana yajya gufata ibishyimbo cyangwa ibijumba agakora mu ivu cyangwa se mu itaka yayibuze. Noneho ngo ababyeyi bakabwira ngo n'abatutsi bayitwaye. Ibyo bintu nabibwiwe n'umuntu vuba ahangaha simuvuga, ariko ibyo bintu nawe uwo muntu yabimbwiye yambwiye ati nanjye ni barabimbwiye kandi ababimbwiye n'abantu bababayemo. Noneho akayigizayo noneho umwana yakora hasi akayibura. Noneho iwabo bakamubwira ati n'abatutsi bayitwaye, ashaka kumwereka ukuntu ngo abatutsi ari abagome bamutwara ibiryo. Noneho uwo mwana nibyo kwigira kwishyiga cyangwa se yangenga bitekerezo yo kwishyiga no kuvuga ngo ni bya bindi baganira hahandi kwishyiga barya baganira ku nta matara ariko baraganira. Ibyo rero byose bavugaga iyo ngenga bitekerezo no bashaka kwereka umwana ko ikibaye cyose kibi ari umututsi wagikoze. Noneho ababyeyi bashaka kwerekana rwa rwango kuko bo bari barufite bagashaka no kugira ngo rujye mu bana babo. Ndashaka kuvuga ngo ingenga bitekerezo ababyeyi bagishiraga abana, abo bana barakuze nabo nibyo bavugaga, nabo bakagisha abana ku buryo wa wundi azasaza nawe mwana nawe abana bambonye umutwe ndabuzukuru nibyo barimo. Yangenga bitekerezo ya sekuru na se niyo uyu munsi tubona. No icyo nshaka kuvuga nuko yangenga bitekerezo ya jenoside
ni iki jenoside yategurwa nuko nguko yateguwe ntabwo yateguwe muri 90 yateguwe mbere ahubwo 94 bashyira mu bikorwa jenoside rero ni ingengabitekerezo mbere na mbere ya rwango nirwo ruzageza urwango rukavamo kwigisha abana kuko kuki se bavuga ngo muhagurukiye abahutu muhagurukiye abatutsi muhagurukiye bagira ngo batere ikimwaro b'abatutsi yari umwe cyangwa babiri mu ishuri none abandi bakabakwena bakabaseka abana ntabwo haturishingereze mu Rwanda ntabwo twabaga tuzi niba turabahutu niba turabatutsi niba turabatwa kuko yacu mu Rwanda ntabyo bigeze ntabyo batubwiraga ariko hari abandi babwiraga noneho wajya mu ishuri bakabwira ati haguruka ukavuga uti simbizi bakagukubita urushyi kutabizi ariko baba icyo bashaka ni ugucamo ibice b'abana bafite imyaka 7 bafite imyaka 8 kuzamura kugira ngo yangega bitekerezo bayibibe mu bana babo bakure banga bagenzi babo kugeza igihe bazabirukanira mu kazi no mu mashuri nkuko twayibonye ingenga bitekerezo rero ya jenoside iratangira ikigishwa igashyirwa mu bana abakuru bakayishyiramo noneho abana nabo uko bakura bakagenda bayikurana muri 90 cyangwa hagati y'iriya myaka yose cyangwa 94 ijya gushyirwa mu bikorwa nuko iba yarateguwe ikigishwa noneho igihe cyagera igihe cyarageze ishyirwa mu bikorwa ariko yari yateguwe igihe kirekire nubwo mu kanya wenda turaza kubigara ko yerekeye kuyihakana jenoside uko bayitegura ni nako bayihakana uko bayitegura ni nako bayihakana uko bayikora ni nako bayihakana ntago guhakana biza nyuma ariko ndagira ngo cyumvikane iki ngiki kuko uyitegura abategura no kuntu azayihakana abategura anayikora yihakana yes anayikora yihakana ni ukuvuga ngo igihe uyitegura icyo nicyo cya mbere ubu yihakana igihe uyikora ubu yihakana na nyuma ukagumya kuyihakana iyo deny iryo hakana n'ipfobya afite biri muri ya process yose ugitangira uyitegura uyikora na nyuma ni nacyo kintu kugira ngo abantu banabyumve ntabwo ari ikintu kibanza ngo gihagarare ngo ku kintu kindi oya ni ibintu bijyana byonyine guhakana ubumuntu bw'undi biheraho bivuze utangiye kuvuga ngo uyu muntu aba bantu n'inzoka uhakana ubumuntu bw'umuntu kandi umuzi urabyumva icyo yavuze aba bantu si abanyarwanda uzi ko ari bo urumva iyo ikintu kigenda kibaka mu muntu ibyo byarabaye mu byo twagiye tunabona nta kintu cyagiye na kimwe kiza ari gishya kuko iyo utayisanga iyo ingengabitekerezo muri jenoside yakorewe abatutsi bitangiriye n'ibintu byabaye muri 1957 by'urwango usanga ari nk'ibitekerezo biba byarabaye kuri jenoside yakorewe abayahudi ugasanga barakuyemo juif bagashyiramo tutsi bavana mu yahudi bagashyiramo tutsi amategeko 10 n'urwango rurimo n'ururemereye ntabwo rwatangiranye na Ngeze Hasani rwatangiranye na Gitera kuvuga ko abatutsi ari banyira bayazana ibibazo byose ntubisangana muri disikuru ya Kayibanda gusa ubisanga muri disikuru ya Makuza Anastasi ukazabisanga muri disikuru ya Baragwiza ukazabisanga muri disikuru ya Ngeze Hasani ukabizabisanga mu bindi ari ikintu cy'uruhererekane nicyo cyo kikubwira ngo iyo ukora ubushakashatsi bigufasha kugenda wumva aho isano y'ibintu biba ubona uyu munsi n'icyo ubushakashatsi bufasha kuri jenoside kureba jenoside guhakana no gupfobya jenoside bigufasha kumva ikibazo uko giteye aho utumye uvuga kumva ikibazo uko giteye utanze ingero z'imvugo z'abantu batandukanye mu bihe bitandukanye zazaga nk'izisa ntabwo ziza nk'izisa ziza zisa aha rero niho nibarije ndavuga ngo ni igisobanuro cy'uko iyo nyandiko ibiteguye ibitse ahubwo ugiye kuvuga akajya kuyizanayo oya ni inyigisho iba yarabayeho nibyo gasa nabo yakubwiraga ko ntabwo ari ingengabitekerezo ya jenoside guhakana no gupfobya jenoside
ni kimwe mu bigize ingengabitekerezo ya jenoside. Ntabwo ari ibintu bibiri bitandukanye. Byumva uko bibaye, uko bimeze, kuko ari ibintu bigendana. Mu mategeko 10 ya Kangura hari rimwe rivuga ngo birabuje azafatwa nk'umugambanyi. Ijambo ingengabitekerezo ya gihutu ivugwa mu mategeko 10 ya Kangura. Uyu munsi baravuga ngo leta y'u Rwanda yahimbye izina ingengabitekerezo, kandi si byo. Ikinyamakuru cyanditswe mu kwezi kwa 12 kwa 19 cyavugaga ijambo iyo ngengabitekerezo yitwa ya gihutu, biri mu mategeko 10 ya Kangura. Urumva? Ikintu cyo guhakana, iyo uvuze guhakana icyaha kenshi biterwa no kubura empathy, kumva akababaro kundi. Itegeko rya 8 ry'amategeko 10 y'abahutu rya Kangura riravuga ngo birabujijwe kugirira impuhwe umututsi. Iryo tegeko rivuga icyo bivuze niki? Uwabonye umututsi yicwa ntabwo agomba kwemera ko ibyo bintu byabaye. Urumva? Ahubwo bakavuga ngo abo bantu ni ba nyirabayazana. Uyu munsi usoma igitabo cy'umuntu witwa Judy River, umunyakanada, ugatekereza ko ari umuntu yagisoma agatekereza ko abonye ibintu bishya. No, ibintu avuga ni ibintu byanditswe na Mugesera Rehu kera. Ibintu byanditswe mu binyamakuru mu Rwanashyaka, Kangura na Nyiramacibiri n'abandi. Ni ibintu byanditswe mu nkambi Kongo, ni ibintu byateguriwe byo kuvuga ngo umututsi jenoside yakozwe atari umugambi wo kurimbura abantu, ahubwo ari umugambi w'abahutu kwitabara. Ntabwo bibona bavuga ngo barimo baratsemba ubwoko. Ya hari ikibazo cyavutse, abahutu barababaye cyane. Hari ikibazo cyo bashobora gushira ijambo jenoside please ryaje mu nyandiko ya Mugesera Rehu mu kwezi kwa mbere kwa kabiri kwa 1991. Ayitwerera nde? RPF ko rizakora. Iyo nyandiko yavugaga iki? Ni nyandiko yakoranye n'abadepite b'abagore icyo gihe. Ushobora kuyisanga mu kinyamakuru cya mbere cy'icyumweru cya mbere cya Roreve. Hanyuma banayikorana na Depria, isohoka mu kinyamakuru cyo muri Tanzania cyo twa The Family Mirror cyo mu kwezi kwa 3 kwa 1991, isohoka mu binyamakuru bibiri byo muri Uganda, isohoka mu kindi kinyamakuru cyo muri Kenya, bayishyize mu Cyongereza. Ibi bintu ni ibintu byagiye biba. Noneho wagenda ukareba ibinyamakuru byagendaga byandika muri 1991 na 2 na 3 bivana umugambi ku bazakorera jenoside biwushyira ku bazayikorerwa. Urumva? Uyu munsi umuntu akareba akabona ko ari ikintu gishya, ntabwo ari gishya. Urumva? Ibyo rero icyo bivuze niki? Ugomba kugira ngo wumve umuzi w'icyaha nk'icyo. Harimo uramuzi uriya mugabo w'umuholandi Roland Moyland. Niyo yabyise ko guhakana jenoside yabyise ko ari the killing of death, no kwica urupfu. Ni discussion twakoze kuko naranditse hari nyandiko narakoze muri 2008 yasohotse mu gitabo muri 2008 ko ari genocide laundering. Laundering ni blanchiment di genocide. Gufata icyaha ukacyoza kikaba cyiza. Urumva? Ibyo rero ni ibintu kugira ngo ubyumve unabikumire. Ejo bundi hari abantu badutse, umuntu witwa ngo ni Damange, umuntu witwa Karasira Aimable, batangiye kuvuga ngo jenoside ngo iyi guverinoma icuruza jenoside, ngo ni igishoro cy'ubucuruzi. Ibyo ni ibintu byandikwaga muri izi nkambi zo muri Kongo, hangaha muri Zaire. Hari igitabo cyasohotse cy'umuntu witwa Gasimba Francisco Saveri, niba atarakwigishije ubwo waramukize. Niwe warize kiye. Naramurokora. Nicyo ngicyo. Niki?
ni agatabo gato nakanditseho article ngira ngo mu 2022 cyangwa na gatatu kitwa indege y'ubumwe Rwanda rw'ubu. Aka kantu ikintu cyanabaje nuko nasanze muri Caritas baracyakigurisha iki gitabo kandi n'uburozi. Hari umuntu w'umunyapolitiki mu Rwenya rwaravuga ngo yariho yisomera akanyamakuru kadasanzwe kitwa Rwanda yaragatoye muri Giyeme. K'abanyarwanda bakiri hanze bavuga ko yuko leta y'ubumwe iniga amatwara ya demokarasi. Gasimba ati ninde babashira makenga itsembabwoko musirisimbaho nk'igishoro cy'ubucuruzi muzinzi ku ruhare rwanyu rwo kwicisha bene wacu mwiyitirira ubumwe bw'igihugu. Iki gitabo kiragurishwa hano kandi nta muntu aravuga ati Caritas y'u Rwanda muragurisha uburuzi. Bashobora kuba bataragisomye cyangwa bakigurisha iki ni cya kabiri nguziyo. Ndakubwira ko nacyanditse muri 2022 na 2023 iki cyasohotse ryari 9 urumva utuntu ukabona ngo idama ntiyavuze ngo baracuruza genocide. Karasira Aimable ntiyavuze ngo baracuruza genocide. Ntibinyura ku mubavu ntibinyura ku biki ububurozi ntibunyuraho. Gasimba yabwanditse kera. Ibaze abantu yigisha abantu arera abigisha ibintu nk'ibi bazaba bazima. Iyo uvuze utyo ukavuga nibyo nakubwira ko ugasanga nk'iyo bavuga double genocide noneho ugasanga hari utuntu tugenda iyo bavuga ngo Ingabire n'abantu b'ingobo ngo dukoresha genocide ngo kubuza opposition ibyanditse muri aka gatabo ngo kuko kubera itsembabwoko Rwanda izagira umwihariko itegeko ryacu rizarangwa no gukumira abagera inkota leta y'ubumwe bw'abanyarwanda niba ngombwa tujye guhindura buri mwaka itegeko nshinga ariko tugamije kubakumira bamwe bashaka gucenjinga. Urumva byo no kunenga ko hari abantu bavuga icyongereza cyavuye Uganda. Ubu ni Gasimba. Uyu munsi utekereza ko Gasimba yaba muzima yarandikaga ibi ngibi muri iyo myaka? Gasimba Francisco Saveri yaba umuntu wahe? Iyo Bwana Tom iyo uvuze ibyanditswe n'abandi bantu cyangwa ibivugwa n'abandi bantu ukabizana mu ishusho ivuga gupfobya ariko ntibivugwe n'abashinzwe gukumira cyangwa kurwanya iki cyaha, iyo mvuze abo ni abagenzacyaha n'abahana ibyaha. Wenda Madame Damange wari mu rukiko kuko hari iby'amategeko abaza, abandi uvuga ntacyo amategeko ababaza, bari mu gihugu kigendera ku mategeko. CNLG irahari ishobora gukora ubushakashatsi igatanga kavuga iti Scovi y'imvugo ye ntabwo ikwiye. Uvuga ngo umuntu y'ikintu avuga kitaragira icyaha kiba kigoye ko tuvuga ko yapfobeje. Nibyo? Ariko nanjye ndabaza nti nibyo urumva ntabwo ari byo ntabwo gusubiza. CNLG uravuze ngo CNLG irimo irakora ubushakashatsi irareba no kurwanya jenoside ntabwo ihana ariko irayirwanya ishobora kwerekana ko runaka inzira atangiye. CNLG cyangwa se umushakashatsi turabashakashatsi ntabwo turi abagenzacyaha ntabwo turi polisi ntabwo turi n'umushinjacyaha. Nibyo mbaza buri wese n'inshingano ze twebwe cyangwa se umushakashatsi muri wese icyo ashinzwe ni iki? Icyo ashinzwe ni ugusoma za nyandiko nibyo twahereye nk'uko agisomye agasoma inyandiko akumva ya CD cyangwa se ya kasete ya majwi akacukumbura bya binyamakuru bya bitangazamakuru hahandi hose raroreve n'ibindi byose none akabaza n'abantu kuri cya kibazo abantu barabibona gute kuko n'abantu bafite ukuntu babibona ariko nabo bumve baha umwanya bumve batega amatwi. Noneho wowe nk'umushakashatsi ushungure ukore analyse yawe uvuga uti ahanga hari ingengabitekerezo irimo cyangwa ntayirimo. Wowe nk'umushakashatsi niba irimo uyerekane uti dore ABC. Ariko Dr. iyo ngengabitekerezo kugira ngo uyumve twumve ko inahari nk'umushakashatsi ntishobora gushingira ku marangamutima y'umushakashatsi. Oya d'abord hari amategeko. Hari amategeko, igihugu gifite amategeko. Hari itegeko ry'ingengabitekerezo ya jenoside ryo kurya itegeko 59 ryo kuwa 22 z'ukwa 8 2018. Iryo tegeko birimo ahubwo turarizi ahubwo se turarisoma. Ese kuki tutarisoma?
niba ngenda umunyarwanda ko byanditse mu kinyarwanda ko nyumva kuki ntabisoma byanditse no mu zindi ndimi no mu zindi ndimi nibyo nshaka kuvuga ariko d'abord reka duhere mu kinyarwanda kuki njyewe nk'umunyarwanda kuki ntabimenya kuko nkuko ngomba kumenya inzira ijya iwanjye cyangwa se nkamenya aho njya kugura ibyo nshaka n'andi mategeko cyane cyane ibyo mbona bishobora gutuma wenda njya no mu ikosa none se kuki ntica amategeko y'umuhanda niba ntwaye imodoka kuki ntica amategeko y'umuhanda kuko ninyica abapolisi bazamfata none se kuki wica amategeko agenga sosiyete yabayemo jenoside tudashaka gusubiramo leta yashyizeho amategeko amategeko ni ugukumira amategeko ni gardofu ni ugukumira ariko ni ukuvuga ngo dutanze umurongo kuko nta sosiyete n'imwe itagira amategeko icyo cyo ntayibaho ariko amategeko agirwaho bitewe nanone nuko sosiyete imeze ite kugira ngo iki cyaha nkirinde ni irihe tegeko rigomba kujyaho icyo gihe abantu bayiganiraho amategeko bayaganiraho nta muntu ubishyiraho ariko niba abagomba kuyaganiraho bayaganiriyeho akemezwa tuyakurikiza ubwo rero iyo ngengabitekerezo niba ndi umushakashatsi njye nzasesengura nkurikije itegeko riravuga iki ubu nzarisoma nanjye bakaba naryumvise iryo tegeko harimo iki hanyuma muri izi nyandiko zose na wa muntu ibyo yavuze iki gute ibyo rero ngiye nk'umushakashatsi nibyo nzakorera isesengura mvuga intidoro ku bintu bimeze nkurikije irimo cyangwa ntayirimo hanyuma wa wundi umugenzacyaha cyangwa se umushinjacyaha ibyo nabo bazakora akazi ke ariko nabo barasesengura kandi akenshi nabo bifashisha abandi bantu bifashisha abashakashatsi nabo basobanura ibintu bakifashisha ibitabo bakifashisha ibintu byose bishoboka ari amajwi noneho abantu bakicara bagasesengura noneho ibyemezo bigafatwa noneho uravuga ngo reka ikibazo kinumvikane ese ni umushinjacyaha ubanza kubona icyo cyaha cyangwa n'umushakashatsi unakibona mbere kenshi n'abashakashatsi bakibona mbere icyaha cya jenoside kivugwa bwa mbere n'isi kitarajya mu mategeko mpuzamahanga cyabonywe n'umuntu witwa Raphael Lemkin anacyita n'izina kitaragiraga izina murumva kwita izina icyaha abantu batari bafitiye izina ni umuntu w'umunyamategeko w'umushakashatsi aravuga ati iki kintu gikwiye kwitwa iki nyuma ya jenoside muri 46 yavuze muri 46 iryo tegeko rihana jenoside rijyaho muri 48 mu kwezi kwa 12 ku itariki 9 igihe tuvuze ngo twebwe twatangiye kubona ibyaha bihakanwa ikinyamakuru Kangura cyandikirwa mu mujyi wa Nairobi rega Kangura yimutse hano iragenda itangira gukora akazi Nairobi ndetse bakajya banakigurisha bakigurisha abanyarwanda n'abandi bakakigura ibinyamakuru bibiri bya Kangura byandikirwaga Nairobi nabizane n'umunyamakuru ambwiye ati bya binyamakuru by'abantu bavuye hano bisigaye byandikirwa Nairobi nasoma ibyanditsemo mu kinyarwanda no mu cyongereza nkavuga cyaha batangiye kugihakana ugatangira kubona bya bintu barabihakana ugatangira kubona umuntu none harakubwira ati hari umuntu wari ambasaderi hano bagize ambasaderi nyuma ya jenoside nandika article muri 1945 witwaga Nyirinkindi Antoine yari yarigeze kwandika inyandiko ari ambasaderi w'u Rwanda muri Zaire kera muri 1988 avuga ngo ko mu Rwanda hashobora kuzabaho hécatombe sans précédent an hécatombe without precedent mu nyandiko mu mvugo isobanutse ni ukuvuga ngo hazabaho ni apocalypse y'abagosora iyo yabyanditse muri 88 iyo nyandiko umuntu turayibona noneho ejo bundi ahangaha hanza bashize nk'imeze nka 3 mbonye inyandiko ikiganiro cyo RTLM yagiranye n'abantu batatu barimo Barayagwiza Jean Bosco na Ravi Rwabukwise Vincent na Mukamugema Marie Claire umukobwa wambonye umutwa umugore wa Mbonampeka
hari akantu gato cyane kakubwira ngo usome ikintu ukumva impamvu famiye ishobora kuba imeze ityo. Muri icyo kiganiro cyabaye mu kwezi kwa 11 cyangwa n'abiri za 1993, Mukamugema Marie Claire umukobwa mbonye umuto aravuga ati twarezwe na data aturera, yatubwiraga ko turabagesera mu bwoko, nanjye ndiwe ni mugesera, atari ko adutoza kuba abahutu. Ni ukuvuga ngo barezwe nk'abahutu, ntibarerwa nk'abagesera b'Abanyarwanda. Mukamugema Marie Claire umugore mu mitwa, iyo interview irahari nyifite mu Kinyarwanda no mu Cyongereza. Urumva yarezwe gihutu, yarezwe nk'umuhutu, ntigeze arerwa nk'umunyarwanda. Urumva ni records ziri muri ICTR, n'ibiganiro bya RTRM bagiye barandukura baranabisemura, nubwo gushobora kubibona. Iyo rero ubonye abana bose hafi ya bose uretse ngira umwe cyangwa babiri barabaye intera hamwe, ndetse bikagera no mu bana bato okay, si bato cyane, abana bari mu myaka 40-30 wumva ko biba byaravuye kuri se wareze abana atabareze nk'Abanyarwanda b'Abagesera, ahubwo yabareze nk'abahutu. Urumva niko kazi ko twebwe ntabwo tujya gushakamo icyaha, ariko tujya kwerekana ko hashobora kuba hari icyaha. Ni inkomoko. Kuvuga ngo nubona idamange avuga ibi ntabwo abyibwirije, ntabwo abirose, Gasimba yari yarabyanditse bisa nabyo. Matata Joseph mu Birigi yari yarise abacitse ku icumu ko ari bashyize ko ibuka ari syndicat de délateur, ari abashinja b'inyoma, ko RDR yaravuze ko izahakana jenoside ariko ikayitwerera RPF. Iki kintu cyo kuvuga ngo uyu munsi umuhutu wakoranye na leta akagira icyaha akitwa hutu de service, ubisanga mu gitabo cya Rusesabagina, ariko si babivuze mbere, hari abandi bagenzi be babivuze kenshi. Icyo umushakashatsi aba ashaka ni ukwerekana urumuri rugari rw'ukuri ko abantu baba bakeneye kumenya. Ahasigaye abashinjacyaha n'abagenzacyaha twababwira iki? Niba bibonamo icyaha bakabikurikirana bagakiza umuryango mugari, sawa. Niba batabikurikirana ibyacu tuba twarabirangije, tuba twarabatungiye agatoki ngo nimurebe aho ikibazo kiri. Naho ibi ngibi kuvuga ngo guhakana se ugenda ureba ibyo bintu byose bivugwa n'ibi ngibi, kuvuga ngo barabyitwaza n'imvugo yakoreshejwe mu gihe cya jenoside na mbere, ngo ibi ngibi ngo barashaka ubutegetsi bazategekesha igitugu. Kuvuga ngo RPF itegekesha igitugu uyu munsi 2021 ni ibintu byanditswe kera ko ikiri mu ishyamba itaranamenya ko izakomeza kubaho. Ubivuze utyo nagira igitekerezo nkibaza nti wari wanditse ibyo we ntabwo yari umuhanga w'umushakashatsi wenda wakotinga bakavuga ati byari byaravuzwe none birabaye, nk'uko nawe urimo uvuga uti abahakana jenoside bari baravuze none birimo biraba. Jenoside ni icyaha gikorwa n'abanyabwenge bakora manipulation y'abantu. Nta muturage usanzwe rw'imbi utegura jenoside, ntaho byabaye. Kuvuga ngo barabikoze ni ba bantu bakoresha ubwenge bwabo nabi. Ni nk'uko ujya muri hôpital universitaire ugasanga hari abaganga babicaye. Ntabwo bavuga ngo ubwo umuganga yishe ntabwo yaba yarize kuvura, ahubwo icyatumye yica kandi ari umuganga kandi akicira mu bitaro ni iki? Nta umuntu witwa Goebbels yari afite doctorate niba itarebye cyangwa yari afite doctorate na postdoctorate, ari we wani manipira gukomeye. Abanyamakuru nk'aba Julius Streicher n'abandi. Hitler nta muntu wari intyoza n'umuntu wandikaga akavuga neza nka Hitler. Abantu bahakana jenoside ntabwo ari abantu basanzwe, kenshi ni n'abantu baba bafite ubushobozi bwo kuba icupa baryita iri cupa bashaka kwemeza ko ari inkono. Urumva ko aya mazi ari ifu, agashaka kwemeza ko amazi ari ifu.
fata icyo bita cream y'abo bantu bajyaga Mugesera rero ntafite doctora si wagiye guhamagarira abantu ku Kabaya naho Imana se yarafite iyi ntafite si docteur Baragwiza Jean Bosco yarafite iki ntafite maîtrise mu bintu by'amategeko mpuzamahanga na bangaheze reka twumve dogita mugenzi wawe kuri byo tumavuga reka twumve uyu mudogiteri mugenzi wawe wari uvuze utari umurozi oya ariko turi kuri tayito gusa oya abavuze turi kuri dogiteri nk'abahanga kuko bivuze jenoside itegurwa n'abantu bazi ubwenge kuko niba abandi baba barasomye bashobora kwandika ibintu urabona nk'iki kwandika ibintu biyobya abantu none se nk'ubu iyo usesenguye inyandiko icyo bitaga ibitabo byo mu ishuri manuel scolaire mu gifaransa no kuvuga ngo ibitabo abana bigiramo mu ishuri biga amateka y'u Rwanda imfashanyigisho hagati ya 62 na 94 ngo ugasomamo kandi ubwo ni igitabo baho umwana yigiramo mu ishuri imfashanyigisho kuko n'ubu hari wasomamo ugasanga ngo abatutsi baje basesera bica abahutu ngo habanje abatwa hakurikiraho abahutu abatutsi baza basesera infiltration par infiltration bica abahutu ibyo ukabisoma mu gitabo leta Sekarije nawe ari minisitiri w'amashuri Colonel Sekarije yasinyemo icyo gitabo kikitwa nkanjye kuva mu ngengabitekerezo kikitwa imfashanyigisho abana biga ndabizi ko nabisomye nanabisesenguye ariko nk'ubwo nibyo byanditswe n'abahanga nyine abo ba Colonel n'abandi noneho abo bantu Nahimana abo bose ba Mugesera nibo bashobora kuyobya abaturage kuko ibyo banditse ibyo za disikuru zabo kandi babikora babizi ntabwo baba batabizi ababizi kuko jenoside uyikora uyizi babazi ibyo bakora ni ukuvuga ngo ryategurwa twakuze tuvuga babazi ibyo bakora kuko kuvuga mu gitabo uha umwana ngo abatutsi baje bica abahutu babeshya ni ibintu biteye ubwoba ariko ukarenga umwana wa mwana azakura none rero hagurutse abana n'abatutsi n'abahutu mu ishuri hanyuma agasoma cya gitabo cy'amateka mwarimu amuzaniye azumva iki azumva bya bindi nyine noneho urwa rwango umwana kure aruzi kuva ari mutoya icyo gihe rero iwabo barayimubwira mu rugo mwarimu barayimubwira mu ishuri none ikindi ashaka niki ingengabitekerezo yatangiye kandi ntabagoze yamukuramo abo badokiteri rero babikora babizi kandi bashaka kuyobya abaturage kuko umuturage padiri yavuze twese turavuga ngo amen cyangwa undi wese reka no kuvuga padiri cyangwa se no yaba wa undi mufuti reka nawe tumwe abo bose yavuze ngo amen turikiriza wa undi w'umuyobozi nawe wasenye ikintu kijya mu mashuri mu maboko y'abana umwana na mwarimu abifata uko nguko aho rero niho bipfira hari ikibazo gikomeye cyane kuko uwo mudokiteri uwo mushakashatsi we urumva yanditse ibintu mu by'ukuri afite icyagambiriye cyo kuyobya abana noneho wa mwana bambuze uti abashakashatsi mbese bose ntabwo bose ari kimwe ariko ugomba kureba ngo ese ibi nanditse bifitiye akahe kamaro sosiyete ni ukwica cyangwa ni ukugira ngo twese tuzamuke reka tugaruke mu isaha yacu ya kabiri aho noneho tugiye kurebera hamwe nk'uko mubisobanura muratanga ingero mugaragaza ibitabo byanditswe n'imvugo z'abantu batandukanye kandi b'abahanga nk'uko mushoje mubivuga ariko noneho turagira ngo tuze mu kanya tugaruka mu isaha yacu akaba tumaze gutumikira abadutumye tureba ngo ishusho muri rusange noneho uyu munsi abatari babahanga banditse ibi bitabo abanyarwanda muri rusange bashobora kwisanga nabo bari mu cyiciro cyo gupfobya ariko atari bo banditse cyangwa bateguye bisanga bageze hano bate cyangwa bakwirinda kugerayo bate ibyo byose n'ibindi turabigarukaho mu kiganiro mu isaha yacu ya kabiri reka dutumikira abadutumye turagaruka mu kanya gato
tugarutse mu isaha yacu ya kabiri y'ikiganiro Meet the Press igenda cyari Scovia Mutesi ni Flash TV nk'uko bisanzwe muri ikiganiro turi kumwe na Tom Ndahiro nk'umushakashatsi, turi kumwe na Dr. Jean Damascene akaba nawe ari umukozi wa CNRG by'umwihariko ayoboye ishami cyangwa se ikigo cy'ubushakashatsi ndetse n'ububiko. Barimo baradufasha mu kwegeranya inkuru cyangwa ibiganiro cyangwa amakuru. Mu by'ukuri navuga ngo abatari abasomyi b'ibitabo cyangwa batabasha gukurikira dushobora kuza kwigira byinshi muri iki kiganiro. Tugarutse mu isaha yacu ya kabiri, wenda kantangire mpere kuri Tom. Tom, abantu benshi bakubona igihe cyose haba kuri social media haba n'ahandi ugaragaza ko runaka yatangije inzira yo gupfobya, hari nabo wita amazina ukavuga utuyuwe n'intera hamwe uyuwe. Izi mvugo n'izindi ntabwo abantu bazigereranya no kuvuga ngo uri umushakashatsi nawe w'ubu butegetsi buriho, ariko wenda na wa wundi turimo tugaya nawe yari uwaba icyo gihe, kugira ngo abantu bumve itandukaniro n'itandukaniro ry'abashakashatsi n'imvugo z'abashakashatsi icyo ziba zigamije mu bihe bitandukanye. Ubushakashatsi bwiza bushaka ukuri. Uwo nzavuga ko akoze mu kanya hari umugore mvuze uwo mu Bufaransa, mvuga ibyo yavuze n'igihe yabivugiye, nakwibuka n'itariki najya gushaka itariki gato ndayifite, ariko na reference no ku meza nkora ndayifite. Tom Kamugema ku bitekerezo yarasanzwe bavugana n'ubu, ariko we ntabwo yahagaze 93 na n'ubu mu myaka yavuba ahangaha aracyabikora. Umunyamakuru ushobora kwibaza ngo kuki umuntu ashobora kwita umuntu interahamwe. Icyambere oya byibaze nuko kenshi aba yabigaragaje ko ari byo, kuko iyo ushobora gutinyuka ukavuga ngo jenoside yamaze abantu, ukandika mu buryo bw'ubuse. Izi nyandiko za Gasimba Francisco Saveri ni style yitwa ubuse, muri ikintu cyitwa nko gusetsa cyangwa nk'urwenya, ariko ukazanamo urwenya ngo uwo muntu yandikaga ngo yasomaga akanyamakuru yitwa Rwanda Yaragatoye. Rwanda Yaragatoye imyaka 5 nyuma ya jenoside, harimo umuntu kanditsemo ngo ninde wabashira amakenga itsembabwoko musirisimbaho. Umuntu asirisimba ku itsembabwoko kuko niyo nzi imvugo yakoreshwaga, niyo icyo gihe yakoreshwaga nk'igishoro cy'ubucuruzi. Umuntu navuze natere ku itegeko rya munani, umuntu kenshi y'umuntu mu mitekerezo y'umuntu ukora jenoside, ikintu cya mbere babandi bamumobiriza bamukuramo ubuntu bwo kugirira impuhwe uyikorerwa. Uyu muntu niwe iyo jenoside mwagiriza igishoro cy'ubucuruzi kuri we, niba nakomeje kuvugwa birarambiranye. Ijambo gusirisimba no kuvuga ngo muhora muyivuga murakabya, ni nko kuvuga ngo murakabya. Ni wumva mvuga ngo ubwoko runaka, kuko ntaravuga ngo ubwoko runaka, hari ikintu cyo baba bashaka, ikintu cyo benshi babivuga abo ngabo ni abantu bababazwa n'abantu bagaragaza ukuri kuri jenoside. Umuntu iyo ugaragaza ukuri kuri jenoside ugira abantu bakwanga, kuko hari umuntu, niba hari umuntu wiyumvamo wumva ibitekerezo byo ndimo nsoma, nakubwiye nti kanaka yabisubiyemo muvuga mu izina, na kanaka muvuga mu izina, ariko nkanavuga nti ibitekerezo bavuze, umwe yabivuze mu mwaka 2001 abantu babiri ndabavuga ndamanye, ariko ukavuga ko hari umuntu wabivuze hashize imyaka 20. Kuba bimaze imyaka ntabwo byabigize byiza, ariko icyo babikorera ni iki? Hari ikintu cyitwa solidarite iri negative, mbese ubwifatanye mu cyaha.
bakumva ko iyo mvuze ko hari umuntu ukora icyo cyaha hari umuntu biba bibabaza ntashake ko bivugwa nkaho yagahisemo kwitandukanya nabyo ahubwo agashaka kuvuga ngo ariko ngo urabigereranya ngo ibyo ngibyo si nk'ibyo ngeze yandikaga ngo inyenzi ngo niki ntabwo ari byo umututsi w'uruhinja yitwaga inyenzi umukecuru w'umututsi yitwaga inzoka uyu munsi umuntu noneho hari n'abafite ibitekerezo byo bavuga ngo noneho abo ngabo banabivuga iyo bavuze ngo muri za tamuzi ngo umuhutu yakoranye na leta ngo uriya yabaye igikoresho kubera iki kubera ko ubundi umuhutu uri ukaze ntakwiye gukorana na leta y'inyenzi ikindi hari ikintu cyadutse cyo kuvuga ngo kuburanisha umwuga w'itangazamakuru kuburanisha kuvuga ngo abanyamakuru dufite uburenganzira bwo kugaragaza ibitekerezo please itangazamakuru ni ryiza pe itangazamakuru ryagize uruhare runini mu kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside twarabukoze uwo mwuga twarabikoze uwo mwuga twari turimo pe ariko ntabwo ushobora kwibagirwa ko uwo mwuga w'itangazamakuru wagize uruhare rukomeye cyane mu gutegura jenoside iyo uvuze institutions cyangwa za kariyeri zitwa ko zakoze jenoside zaresha enye hari uburezi bwigishije bose hari igisirikare cyatanze imbaraga hari abanyamakuru benyegeje hari abanyapolitike bategekaga byose urumva abanyamakuru hari ikinyamakuru cyitwa Ijambo cya mbere ya jenoside cyayoborwaga n'umuntu witwa Hangimana François Xavier niba ntibagiwe Hangimana hari akantu yajyaga yandika ngo nshyigikiye kutanwigana ijambo kandi yavugaga Habyarimana ajya guca ibintu yaravuga ngo yabwiraga abazungu yewe ibingi muzajya mubona byandikwa nuko nshyigikiye freedom of expression nshyigikiye freedom of expression yigisha urwango igapfobya jenoside ntabwo ibikwiriye kugira ntabwo ibikwiye kubaho aho uvuze ku banyamakuru nibuka ko ndiwe nari ngibagiwe mu kanya ariko ndabyibutsa uvuze abanyamakuru nibuka ko nanjye ndimo guha ijambo umuntu runaka akavuga bitari ukuvuga ngo ni ibitekerezo by'umunyamakuru aba yapfobije ubu bigizemo uruhare 80%. ntabwo ari 20%. bambe 50-50. wowe tuvuge Wescovie uje kwitavinga Ndahiro hari igitekerezo wumvise kitari cyo fata iya mbere uvuge ngo icyo gitekerezo Ndahiro uvuze si cyo kiraganisha ku gupfobya jenoside umpagarike iyo utampagaritse ubaye complice wanjye iyo nkubajije ntubwo imvugo ukoresha ntizigamije gupfobya nkakubaza ariko turi mu kiganiro ubu nona ukavuga ijambo numva ripfobya nkakubaza nti ubwo ntugamije gupfobya dushingiye ku mategeko ariko se wowe ubwawe wabyanze ukabyumva none ukavuga ngo ntuvuge umbaza uvuga uti Ndahiro ngusomeye aka gatabo mbese iyi nyandiko ngusomeye y'umuntu wanditse hatwa Gasimba opinion yawe ibyo yavuze wumva ari byo cyangwa si byo afitemo ukuri cyangwa nta kuri kurimo aho ngiye kuza nanjye ngiye kujya mu nkuru kandi umunyamakuru ntajya mu nkuru umunyamakuru agira roho umunyamakuru atagira ubwenge no baretse gatoya nabaye umunyamakuru yego umunyamakuru udafite opinion ya conscience iyo udafite umutimanama uburi nk'inyamaswa umunyamakuru hari ibintu ufata umurongo ntushobora kuvuga ngo ngewe bisimbona kuko ndi umunyamakuru wahagurutse se ukajya gufata isuka ugahinga cyangwa ugafata ibindi bidashoboye bidakeneye kumenya ikiza n'ikibi umunyamakuru ari naho narangiriza tuzajya tuganira ngo iki ni kibi wenda ukavuga uti nabeshyeye umuntu ubivuge namubeshyeye ariko niba navuze ikintu nkagishyiraho judgment nuko
mvuze abantu nkanavuga n'ibitekerezo byawe n'aho babikura, nawe zana ibyawe uvuge ngo nise abantu bate ubwoko, nise abantu bate ubwoko, abantu babicaye. Ntabwo ari byo. Iki gihugu kishwe n'abantu bamwe, ntikishwe n'ubwoko bwose. Hari abantu bakoze icyaha mu izina ry'ubwoko. Ubu ngubu hari abantu banga ko ngo kuvuga ko hari abicanyi runaka, ngo kuko iyo bavuze ngo abo bantu bibona muri iki kigurupe, ngo noneho ukaba wangije abo ngabo. Ntabwo iryo terabwoba ntabwo tuzarijyamo, kuko izo tactique turazizi. Tactique zo kuvuza idebe kugira ngo abantu batumva. Uzi kuvuga ngo abantu barimo baravuga, noneho ugashaka ikintu kibasakuriza ukavuga noneho kugira ngo ryajwi ryakumvikanye ricecekeshwe. Kandi kuvuga ibijyanye na jenoside, kuyikumira no kuyirinda ni inshingano ntihagiye nyine, ni inshingano ufite nk'umunyarwanda, ni inshingano mpabwa n'itegeko nshinga. Utemera itegeko nshinga azareke kubirwanya. Arakoze Tom, ngira ngo nubwo ufite icyo ugiye kuvuga ariko gihuze no kwibaza jenoside, kuyipfobya no kuyihakana. Tom yagaragaje inkomoko, aho ushobora gusanga nk'uko wavuze, hari uwavuze ati ntabwo bigeze barerwa Kigesera, barezwe Gihutu n'ibindi n'abandi, hari n'andi mateka aza akurikiranya avuga atyo. Noneho ndagira ngo turebe nonaha niba noneho n'uwakorewe jenoside akanayirokoka, niba ashobora kwisanga ari mu cyiciro cyo gupfobya no guhakana, akoresha amagambo akomeye runaka, abantu batandukanye bakoresha social media cyangwa n'ubundi buryo ubwo ari bwo bwose. Biba birimo bisobanura iki niba uyu muntu wadakomoka muri hahandi, iyo bigeze kuri icyo bitangiye gufata izo shusho, n'utarayibonye, n'utaruhari, n'uwayumvise mu mateka akaza, ari naho dushobora gusanga hari n'ibihugu bihishira umujenosideri bibitse, bishobora kwanga ko abura nabo atanga ubutabera n'ibindi. Ibi biba bifite iyihe shusho mu guhakana no gupfobya? Murakoze, ndumva ari ibintu bibiri. Yego. Cyambere uravuze uti umuntu warokotse harimo agapfobya. Icyambere ashobora kuba abikora kubera ubujiji. Ndisobanura, nk'umwana, nk'abana, urubyiruko, ashobora kuba abikora ngiye kuvuga ntabwo ari ubwenge, ariko nta bumenyi bwinshi afite kuri icyo kintu. Akabikora mu bwana cyangwa se mu bujiji, agapfobya. Ndabigarukaho. Icya kabiri ni uko abikora abizi kandi noneho afite n'abandi wenda bamushuka, bamuri iruhande, bamubwira bati kora ibi, vuga ibi, kubera ko natwe inyuma yawe turahari, ariko imbere hanyuma tugukurikire. Ngarutse ku cyambere rero, nk'abana twe turabibona iyo tugiye gutanga ibiganiro mu mashuri pe rwose, muri segonderi, meme no muri university, ukasobanura jenoside yateguwe, yashyizwe mu bikorwa, uko yahagaritswe, konsekansi za jenoside, konsekansi harimo n'ihakana n'ipfobya n'ibindi. Noneho wamara gutanga ikiganiro, umwana akakubaza ikibazo, wowe bikagutangaza, ariko njye mbifata ko uwo mwana mu by'ukuri sinamurenganya, kuko wenda nta bumenyi buhagije afite, akaba yavuga amagambo ahakana akanapfobya, ariko njye ntabwo mvuga ko ikosa ari irye. Wagamije kumenya nayo mpamvu kubajije, wagamije kumenya, ariko nanone ugomba kureba uyu mwana, ese uwo muntu kubajije ari mu kihe kigero, ari mu ihe context. Ni umwana wiga muri segonderi, ni umwana wo mu wa mbere muri university, uwo njye sinamurenganya, kubera ko arashaka kumenya, kandi wenda ibyo yize nyuma nako mbere hari yagiye anyura hose, mu by'ukuri nta bumenyi buhagije ku mateka y'u Rwanda no ku mateka ya jenoside yakorewe Abatutsi yabonye. Icyo gihe rero bizatuma abaza, muri seneje dutanga ibiganiro kenshi cyane, ariko ibyo bibazo ngo none se ngo ndege Habyarimana yapfuye ku itariki ya 6, ngo ahuriye na jenoside kandi yatangiye ku itariki ya 7. Urumva uwo mwana ubaza iki kibazo, yes, arakikubaza nyine. Yes, arakibaza kuko itariki ntizihuye. Ati Habyarimana yari yapfuye, none se jenoside itangiye ku itariki ya 7. Ntaho hure na jenoside. Yari mate. Icyo gihe rero niho ufata wa mwanya wo kongera kumusobanurira ukuntu jenoside itegurwa, kandi ko yagize uruhare mu kuyitegura. Habyarimana ukuntu kwa kundi kose itegurwa mu nyandiko, muri za disikuru, kugura intwaro, ibyo byose birazwi, ariko uwo mwana ntabyaze.
ntabyo nicyo nise icya mbere kuba nta bumenyi afite kuri icyo kintu akaba kandi yararokotse ariko context arimo imyaka afite wenda ntabwo ituma amenya ikintu n'ukuntu agomba kukivuga. Icya kabiri cyane cyane none muri cyo gucigamba gatoya cyane cyane uburyo hari umuvu wihuta w'amakuru anyura mu mbuga nkoranyambaga ibintu biraza bikaba nka wa mugezi w'isura usiba ahantu nibyo nibigira ngo icya kabiri ni wa muntu ubu azi jenoside n'ibibi byayo na consequences zayo n'ingaruka zazo noneho we akaca inyuma akongera akayihakana akayipfobya ariko uwo muntu akenshi ntabwo aba ari wenyine buryo ugiye gusesengura abafite abandi bamuri inyuma cyangwa se bakorana nawe muri uwo mugambi wo guhakana kuko guhakana jenoside akenshi uyihakana kuko yizi uhakana icyuzi urabihakana kuki se uvuga ngo ntiyabayeho cyangwa kuki ushaka kwemeza ko habayeho jenoside ebyiri hari ikintu ugamije icyo gice rero cya kabiri turimo kuri wa muntu warokotse jenoside uwo muntu koko niba yarakoze jenoside niba azi muri 1994 cyangwa na mbere uko byari bimeze ya nzira yanyuzemo hahandi yaryamye nijoro ukuntu yamaze amezi 3 atarya atanywa adasinzira atoga hanyuma nyuma uyu munsi nyuma y'imyaka 21 akavuga ati nta jenoside yabayeho cyangwa habaye jenoside ebyiri hanyuma ukavuga ngo warayirokotse ahubwo ufite ikibazo wowe ikibazo rero kuri njye ni iki mu by'ukuri njye mbona nk'umuntu nk'ubu ngubu mu mubiri we mu buzima bwe aba afite ikibazo cye kiri personnel icyo kibazo akashaka kugishyira muri societe kuko we byamunaniye gukemura ibibazo afite harimo n'ikintu cya psychology nibyo mu mvugo yo muri iyi minsi ngo byamucanze ni ukuvuga ngo wowe njye mfite ikibazo mu buzima bwanjye mfite ibibazo bitandukanye buri wese agira ibibazo bitandukanye nacitse ku icumu mfite ibibazo uyu munsi byananiye kubikemura mugenzi wanjye w'umuturanyi Tom adashobora kumfasha mugenzi wanjye utuye hirya Scovia adashobora kumfasha byarandenze noneho agashaka gushakira umuti cyangwa se igisubizo aho kitari none cya kibazo afite umuntu w'umurescape akakigereka kuri societe akumva ko abarescape bose icyo kibazo bagifite kandi bagiterwa na leta barimo bagiterwa na societe barimo aho kugira ngo awe yo akemura cyangwa se ashaka bamufasha gukemura ikibazo ahubwo ni hofe donc akakishyira ku bandi kugira ngo fati no kuvuga ngo ngewe numva hari ikintu cyari kindemereye ariko niba tugisangiye afite bwa buremere kuri ngewe buragabanuka kuko harabo mugiye kubisanga ariko mu by'ukuri buri urebye abo bose yavuze bayidamangiye bakarasira bafite ibibazo njye mbona bafite ibibazo biri personnel d'abord biri personnel byabo mu miryango yabo hanyuma ikibazo bakagishyira muri societe bakerekana ko ikibazo bafite ari societe cyotera kandi aribo bakitera cyane ko urabona burya umuryango mugari society ntabwo ari ikintu kiri gifite ishusho imwe ntabwo societe ari ntabwo ifite homogeneity community ishobora kugiramo homogeneity ariko ntabwo ari society iyo hari ibyo yavuze Stockholm syndrome syndrome de Stockholm aho umuntu uri persecuted ahindukira akumva akajya mu mwanya w'umuntu w'umupersecutor hari abantu bakurikiye hari fenomene zidasanzwe y'umuntu nzi ukuze we ntaribwe n'umwana si umwana mutoya wagiye mu murongo wa jenoside neza akaba defanda akabagira ate ntakiriho ariko nk'ibyo yavugaga gasa nabo hari abantu babiterwa n'amakuru abona agasoma ibintu byinshi ariko nta literature ihagije nta makuru afite ahagije amuha hari abantu bireze hari abantu baba batarabonye abantu babankadira hari ubwo yoba ukamwumva ko afite ikibazo cy'umuntu yabuze umuntu umwankadira yabuze umuntu umwitaho yabuze umuntu umunamubwira n'ukuri kandi abo ni bake cyane
kenshi n'ababigaragaza ntabwo ari abantu bagaragaje ko babuze encadrement. Nge rero hari abantu binyobera iyo umuntu wari ufite imyaka 17 muri 1994, imyaka 17 twese turayizi twarayigize, nta kintu kiba utakibona. Kenshi iyo noneho bibaye ari ikintu giteye ubwoba ucyumva cyane kurusha n'umuntu wenda abantu bakuruta cyane, kuko ubwenge bwawe buba bufunguye. Iyo rero ubonye umuntu, jewe nk'iyo mu buhamya twagiye dufata, iyo umuntu wari ufite imyaka 11 n'ibiri kuzamura na 14, ubuhamya guha ni ibintu exact, warashobora no kugenda ati dore cya cyatsi cyanteze cyari aha ngaha. Kuko burya ubuhamya twavugaga dokima zanditse, burya hari dokima zikomeye ni dokima z'ubuhamya bw'umuntu giti cye. Buriya icyo Scovia yabonye akagihagararaho ntushobora kugisimbura kuko ni iki. Uyu munsi icyo kintu cyo twavuga ngo guhakana no gupfobya kuki tukibona ko ari iki? N'ubwicanyi buba bukomeza. Reka tubyite izina. Guhakana no gupfobya jenoside n'ubwicanyi buba bugikomeza. Hari abantu bishwe uyu munsi, ikigerwa umuhoro kigerwa iki n'iki ni ukuri kw'ibyababayeho kugira ngo bibagirane. Uyu munsi uvuga ngo bakoresha politiki yabo ya negationism, ukavuga ngo ndimo ngo mwibivuga cyane kuko ngo ibyo ngibyo byica ubwiyunge. Rega ntabwo hari icyo utavuze n'abo banyamakuru bagenda bakavuga ngo twebwe nitwebwe tubangamira ubwiyunge. Ubangamira ubwiyunge n'uvuga icyatumye ese hajya u Rwanda rujya gutekereza ko rukeneye ubwiyunge habaye iki? Icyo nicyo turwanya, icyo kintu cyabiteye. Uretse n'abangaba intambara yo kurwana n'abangaba baje muri 2020 na 2021, intambara twarwanya na BBC se imaze imyaka ingahe? Imaze imyaka igiye kugera 20 turwana na BBC na VOA, ni ikintu kimaze igihe. Abangaba baje ejo bundi, inyandiko twandikiranye na BBC zijya mu 2003 na 2004 tubabwira ngo murapfobya jenoside. Ariko nabyo tukamenya ko abantu bari barateguye umugambi wa jenoside muri 1995 na 1996, bari barateguye ko bazakoresha ibitangazamakuru birimo abanyarwanda babikoramo. Ibyo bintu twarabyanditse icyo gihe, please. Icyo gihe ni ukuvuga ngo birenze imyaka 20, uwo mugambi wo kuzakoresha ibitangazamakuru guhakana no gupfobya jenoside wabayeho icyo gihe, kandi biranditse, ni ibintu biri mu nyandiko twananditse tubibwira isi. Urimo navuga ko mwanditse mu bwirisi, ndabikurikira ku cyo Dr. yaravuze mu kanya avuga ati hari igihe umwana ahaguruka akakubaza ikibazo ku rwego rw'imitekerereze ye kuko atabonye ubundi indi nyigisho irenze icyo akubajije. Ndimo ndibaza niba yaje agahura n'inyandiko y'umuntu usobanura. Mu minsi ishize hatambutse itangazo riva mu mashyaka abiri, ngira ngo ari hano avuga ko akorera mu Rwanda ariko atemewe mu ihuriro ry'amashyaka, bavuga bati noneho Perezida wa Repubulika yemeye. Hari ikintu nigeze mvuga ngo iyo bahanishije umunyamakuru kuvuguruza inkuru, Tom arabizi, iyo wakoze ikosa mu nkuru barakubwira bati genda uyivugurure, ariko wasomye iya mbere hari igihe atari usoma iya kabiri, keretse yari umuhanga akajya gushaka kureba iyo wavuguruye, wavuguruje. Ariko iyo atabitayeho agumana icyo wabonye bwa kabiri cyangwa hakabugumana icya mbere ntabone. Aba bana n'abandi bantu ntibashobora kuba bahari inyandiko bahura nazo n'imvugo z'abantu bakibwira ko ariko kuri wenda kuko kubona inyandiko z'abashakashatsi barimo namwe bitari ibintu byoroheye buri wese, bigatuma bagumana ibiri hanze kuko bareba bashyira kuri social media. Ariko ntabwo nzi niba Tom ubushakashatsi yamaze gukora igitabo yasohoye kirimo kinyuraho nk'uko turimo kubona ibaruwa ivuga ko mu kinyamakuru runaka noneho ngo Perezida yemeye ku mugaragaro. Hari abafashe iyo nyandiko ariko ntibabonye wenda izihakana izivuguruza izo. Ndimo ndibaza kuri iyo shusho imeze iki. Yes, nkeka ko hari abo bana basoma ibintu bitari byo kuri social media, ibintu birihuta cyangwa se nk'iyo nyandiko abantu bakayisoma.
ariko buriya hari izindi nyinshi zitameze nk'iyo ngiyo, hari izindi nyinshi zivuga ukuri kuri jenoside yakorewe abatutsi. Buriya ikibazo gihari niyo uko mbona ikibazo gihari, burya abantu dukunda utuntu tworoshye tutatuvuna kumva, mbese nkafata kandi kaje kirukanka nkagafata gutyo, ariko nanjye bwanjye nta mwanya mfashe wo gusesengura ibintu, nta mwanya mfashe wo gusesengura ibintu, kuko n'abanyamakuru cyangwa se natwe twese burya inyandiko usomye yose gisoma ariko yumve, ushobora kuyisoma ariko sinyumve, biratandukanye. Ushobora kuyisoma ariko sinyumve, nayisoma ngomba kuyisoma kandi ngomba kuyumva. Ba bana basoma utuntu tworoheje kandi ibyinshi byoroheje, burya nta sesengura riba ririmo. Akantu gashaka gusenya kaba ari akantu gatoya kandi gahita gakubita umwana cyangwa se undi wese agafata ko ngako, ariko nta n'isesengura riba ririmo. Ariko niba wanditse ikintu kizima, erega gusenya biroroha, kubaka biragoye. Ikintu cyose niba usomye inyandiko nziza, fata umwanya wayo uyandike, usesengure, uzane na facts, uzane ibimenyetso, ubishyire hariya. Abantu ahubwo ntabwo babisoma ngo nabo basesengure bya bindi. Izo nyandiko bavugaga abo bana babona vuba bakazifata, ariko zirabasangaho bari, ntabwo bo bahava ngo bagende. Ariko burya hari n'izindi nyandiko zisohoka, Tom arabizi, kuko hari yasohotse kuri Rusesabagina ejo bundi hashize iminsi 2. None se ubu ni bangahe bayisomye? Ntabwo twayibonye ica kuri YouTube ngo ice kuri WhatsApp, ntabwo irimo nyine ko tujya kuyishaka, ntabwo yatwizaniye nyine. None iyo cyatangiye kuvuga ngo YouTube ni ukuvuga ngo nta niba ubumenyi bwose mubona kuri YouTube. Reka wumve icyo ndimo ndavuga ngo inyandiko yasohotse hashize iminsi 2, birasaba ko tujya kuyishaka aho yasohotse, mu gihe hari izindi zitadusaba ko tujya gushaka, ahubwo zo zaje kudushaka. Ni iki turi bubone kuvuga kandi tukumva? Wenda iyo nyandiko navugaga ni inyandiko, ntabwo ari ni article mu kinyamakuru. Birasaba ngo uyibone, uyisome, uyisesengure nawe uyumve. Bya bindi bya YouTube ni bya navugaga, ni ibintu biba byoroshye, abantu buri wese arabyuka agashyiraho YouTube kuko byaroroshye. Ariko ibintu abavuga akenshi ni ibintu bisenya. Noneho bana nyine nabo bari muri social media, ureke no kuvuga abantu nabo bashaka utuntu tworoshye. Kandi abanyarwanda burya dukunda ibintu byo bita ngo byacitse, ibintu kandi bimeze gute, arabivuze none hari ibintu bibi, ariko ntabwo dusesengura ngo ese ko uyu munyamakuru avuze ibi ngewe ndabyumva nte, kugise nemera ibyo avuze. Ngewe ibitekerezo byanjye ni ibihe, ku buryo ibyo Skov yavuze nk'umunyamakuru ngenda byumva, analyse yanjye ni iyi. Icyo rero nicyo kibura, icyo kirabura. Niba kibuze rero nyine impamvu abantu bafatwa n'utwo tuntu tworoshye nuko nta sesengura ubwabo bifitiye, ari no mu banyamakuru no mu bantu twese nta sesengura tugira, kuko kuba nsomye inyandiko cyangwa se inyandiko ndayibonye cyangwa se mbonye YouTube iransanze ubonye inkuru kuki nyimira bunguri, kubera iki? Nuko nubushake buke n'ubumenyi buke niki, kuki kantu koroshye gapfobya gatukana gasebanya, kuki ariko mfata, kubera iki? Kuki ntafata umwanya, niba ndi umunyamakuru, niba ndi umushakashatsi, niba ndi umwarimu, niba ubundi wese, kuki ntafata umwanya wo gushaka ibindi? Aho niyo tugomba kwibaza. Vuba aha ngaha umunyamakuru niyo mpamvu ikintu cyo kwigisha, ikintu cy'ibiganiro, ikintu cyo gusesengura, kubwira abantu, kubwira abanyarwanda, kigomba guhoraho, kuko uwigisha twese dufite abana, twabaye abana, dufite abanyeshuri, twabaye abanyeshuri, ugomba guhozaho. Iyo wigisha uhozaho, ntabwo uzaza utanga isomo rimwe uvuge ngo birarangiye, oya, bisubiremo kugeza igihe wa mwana akura, afite imyaka akazagera muri universite, byose yarabyumvise. Ariko ni uguhozaho. Abanyamakuru, abashakashatsi, abanyarwanda twese tubyumve ko iyo tuvuga amateka ya jenoside yakorewe abatutsi tugomba kuyavuga buri gihe. Ntabwo, niyo mpamvu buri mwaka tugomba kwibuka. Buriya kwibuka bigomba guhoraho, tugomba kwibuka abacu, ariko ni n'inshingano
size abanyarwanda gusa by the way ntabwo ari abanyarwanda gusa ni isi kubera iki ni jenoside turavuga jenoside ikintu gikomeye cyane icyaha gikomeye cyane ndengakamere niyo mpamvu ni isi umuryango w'abibumbye washyizeho barabyemeje itariki ya 7 z'ukwezi kwa 4 isi yose igomba kwibuka jenoside yakorewe abatutsi kubera iki kubera ko ni ikintu gikomeye cyane cy'indengakamere ari mpamvu ari abanyarwanda ari umuntu wese umuntu agomba kumenya ko iyo jenoside yakorewe abatutsi yabayeho kandi agomba kuyimenya akanayibuka yego Mutesi umuntu agiye kuri YouTube aravuze ngo mu bibazo bibaho mu Rwanda mu bintu bibangamye ni ikintu cyitwa never again ni ibintu byo kwibuka akabivuga ugategereza ko hari umunyamakuru uzabigira icyo bivugaho ugaheba ibyo bintera kwiheba ntabwo nkumvise umuntu ndashaka ndamuvuga mu izina okay nta mpamvu ndanamuvuga n'ubu Karasira agiye kuri YouTube ajya kuri YouTube aravuga ngo kimwe mu bintu bibangamye ni ikintu cyitwa never again umuryango abantu bakwiye kurangwa no kwibagirwa ibintu byo kwibuka cyane no nategereje ko hari abanyamakuru wenda bazabikora mu kiganiro kuvuga ngo ibintu avuze ni ishyano ntabwo byigeze bikorwa batarabyumvise n'uwo munyamakuru wamubazaga kuko yaganaga n'umunyamakuru ese uwo munyamakuru kandi umunyamakuru yaricaranye uwo munyamakuru we reaction ye yabaye ihe kandi ni journalist uri professional yakoze iki umunyamakuru nibyo natwe ugeze kukibaza uti niba ntanze mikoro umuntu akavuga ngende umunyamakuru hari ikibazo mfite ibyo Tom yagushubije Tom yagushubije wowe nk'umunyamakuru cyambere hari ubwenge ufite hari ubumenyi ufite hari umutimanama hari ahantu uri ni ukuvuga ngo ibintu urimo ubaza cyangwa se ikiganiro wagombye kuba ufite maîtrise kuri icyo kintu ni ukuvuga ngo wagombye kuba ufite ubumenyi buhagije kuri iyo sujet cyangwa se kuri icyo kintu kandi umutima w'ubunyarwanda kuvuga ngo ufite inshingano uwo munyamakuru rero kuri njyewe ni ukuvuga ngo yarabyihoreye ni ukuvuga ngo ni bya Tom yavuze ni complice none se nawe uri umuntu uratekereza ufite ubwenge urakora analize urasesengura kuki utamuchallenge wa mugani nkuko izamvugo no ntabwo byari live ibyo bintu niba tarabimusubirije aho ngaho yagombye kuba arabyumvise ko ari amahana avuzwe ntayatambutse kuko yatambukije 100% ufite responsibility watambukije icyo kiganiro kuko si live nk'icyo turimo dukora none aha ngaha urumva ugize utya ukoze ibyo bintu uburyo bukoreshwa gukwiza ibitekerezo bibi ndahera mvuze igitekerezo kibi uretse ko ntashobora guhakana no gupfobya jenoside kanaka X akoze igitekerezo undi ntanagize n'icyongera haravuga ati ibyo kanaka avuze ndabishyigikiye cyane ahubwo niyo ntwari ibaho ejo bundi watanze urugero rwiza rwa pesi imbere kuri n'abantu erega muravuga ngo Ingabire ashyizeho ishyaka mwitwa ngo ni Darfu Murinzi ryazamuwe n'abanyamakuru please kuzamuka kw'iryo shyaka mu bitekerezo n'abanyamakuru nabajije RGB niba yarigeze asaba iryo shyaka kwandikishwa ntigeze abisaba ni ikintu yavuze gifatwa n'abanyamakuru ishyaka umuntu utavuga rumwe na leta n'iki iryo shyaka ni ishyaka ry'abanyamakuru na Ingabire Victoire urumva noneho agize atya avuze ngo perezida ngo noneho ngo yabivuze ngo yabyemeye harya perezida yemeye iki yavuze iki perezida Kagame yavuze iki yemeye iki ntawigeze akibaza BBC bafatiye inkuru y'itangazo ryabo bakakigira inkuru ndende byo ntabwo bintangaza gahuza miryango n'ibintu abantu babaye bure mu bintu bijyanye no gupfobya jenoside n'abantu babimazemo igihe uburambe bafite uburambe ku kazi barabifashe barabyanditse ariko ntawe wigeze avuga ngo nashakisha ahantu perezida yavuze ngo exactly ikintu perezida yavuze ni iki kuko kuri bo hari ijambo uyu muntu wa FDU inkingi ndamwita FDU inkingi kubera ko hari umunyamabanga ngo wa FDU inkingi uretse gufungurwa niwe wavuze ati narafunguye nsanga FDU yarahindutse Darfu Murinzi FDU ndayize amateka yayo Darfu yo sinyize amateka yayo ntabwo ari aba menshi buriya
oya nayo guhindura izina gusa ni virgule urumva uraje uravuze ngo perezida yaraje akigera mu Rwanda aravuga ngo ku Gisozi ngo hakwiye ngo turashaka naho kwibukira abahutu iyo mvugo muri 2010 nije muri 2021 ni ukuvuga ngo ntabwo nta kintu yigeze ahindukamo urumva ntabwo yigeze ahinduka ni icyo kuvuga ngo habaye jenoside y'abatutsi haba na jenoside y'abahutu ariko reka mbabaza ko nta munyamakuru agenda muzagende mu mumbarize hari umunyamakuru wo kuri TV10 yigeze kumpamagara ngo ngiye ngo nzajye mu kiganiro na Ingabire ndamubwira nti sinzagaruka mu gitangazamakuru mu kiganiro icyo aricyo cyose wantumiyemo kubera kurandutse byonyine kuba watekereza ko nshobora kugira deba na Ingabire Victoire ntabwo sinzongera c'est fini kuko umuntu ufite iyo ngengabitekerezo izwi iri kuri records iri no munyanzuro y'urubanza rwe kumuhakanyiriza mu ruhame se sibyo byiza iby'umubwuko nibibaho no iyo namahano nawe nubikora sinzagaruka mu kiganiro cyawe debate ikintu umuntu wahakanye jenoside ntukorana debate nawe uragenda ukamuvugira iruhande debate genocide ntabwo ari ikintu gikorerwaho impaka ikintu cyemewe kizwi abantu bose bavuga ngo itariki nituzibuka jenoside yakorewe abatutsi ikintu mu 2006 mu kwezi kwa gatandatu ku itariki 20 urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwacu urubanza ngo kuva uno muri uru rukiko ntawe uzongera kugira izo mpaka izo mpaka mu rukiko zaraciwe ntawe uzijya yego tukarizana mu itangazamakuru yo mu Rwanda ngo turabeshya ngo ni uburenganzira bwo kugaragaza ibitekerezo byahe aho byabuze yego ikintu kitagirwaho debate ntiwemerera gukora debate n'ugigiraho debate mbisubiremo ikintu kitagibwaho impaka ntukijyanamo impaka n'umuntu kijyaho impaka kuri icyo munyemerere gato kuri icyo nozuze Toma twigeze gukora itorero n'abarimu byarabaye umwaka ushize abantu bati ngewe natanze debate mu bana abemera ko jenoside yabayeho abatemera ko jenoside yabayeho dije iryo ni ikosa ni crime ntushobora uri umwarimu urigisha abana ufite groupe ebyiri ngo ndigisha debate abemera ko jenoside yakorewe abatutsi yabayeho abatemera ko jenoside yakorewe abatutsi wowe mwarimu deja icyo ni icyaha ni ukuvuga ngo kandi gikorewe mu ruhame kandi ni ukuvuga ngo nk'uko Tom yabivuze nta deba kuri jenoside igihe cyose yemewe hari icyo Tom avuze ntari nshobora kuba hari n'abandi wenda batari babizi ku kijyanye no kuvuga ko jenoside yabaye cyangwa itabaye ntabwo kigibwaho impaka nta mpaka jenoside yakorewe abatutsi yaremewe yemezwa n'isi yose nta mpaka there's no debate kuri icyo kintu kuvuga ngo impaka zararangiye zaragiwe none uretse ko na Loni yabyemeje n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwaciye iteka icyo bita judicial notice ngo ibi bintu bigomba kuzafatwa nka nukuri ko amateka kutagibwaho impaka ukuri kutagibwaho impaka gusa nitureba kandi hashize imyaka 10 gusa Tom nitureba no mu nyandiko z'abapfobya n'abahakana ntawe uhakana ko itabaye ayemera ko yabaye ahubwo akongeraho ikindi igiki akongeraho atabahutu nabo barapfuye akongeraho atababivuga barabivuga nabi akongeraho atibare yagwiriye abatutsi bari banyire bayazana yifashe chapitre ya 8 y'igitabo cya Jude River avuga ko abatutsi ari bateye gupfa kwabo ahubwo jenoside yari yarateguwe na RPF bivugwa mu mpapuro zibanze ibyo rero kubera ko abantu batanabisoma na capacity yo kuzatekereza izo mpaka kuzazijya babijyamo they have limited thinking yo ya debate noneho turimo tunagana ku musozo mu kanya w'ikiganiro iyo igihe cyo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda gisa nk'icyegereje muri ya mezi ari hafi havuka cyangwa hagaragara imvugo inyandiko abatungurana abantu bari bazi ko Scovia umunyamakuru wa Flash usanzwe bakabonanje mu yindi shusho biba bisobanura iki nk'abashakashatsi kuba icyo gihe haba iyo ku kibazo cy'abari abantu ba Ingabire na Gana ntuzana tware na oya
ntaganda kuko iyo insinuation yuko habaye jenoside ngo yindi bakorera harya iyi jenoside yakorewe abatutsi yahagaritswe n'inkotanyi sibyo nibyo cyangwa sibyo ndakubaza yahagaritswe n'inkotanyi cyangwa ntihagaritswe n'inkotanyi ntabwo ndi busubiza abadukurikiye bandike yego cyangwa we nabyo tubiragirwaho impaka biri mu bice bikigirwaho impaka okay yahagaritswe n'inkotanyi iyo yindi yahagaritswe nande ibyo nabyo ndibaza niba bikiri mu bigibwaho impaka oya ndakubaza iyo yabo iyo bavuga iracyakomeza ubwo nabo baraza kudubwira kuko bari mu badukurikira nabo icyo bivuze rero ni bazavugira yuko yahagaritse ese bazi ko kugira ngo icyaha cyitwe cyo gifite imiterere yacyo nibyo yigizeho kugira ngo cyitwe jenoside kinemerwa ngo cyagenze gutya hari etape bigendamo ibimenyetso byose bakazageraho bakavuga ngo twamaze imyaka 9 tuburanisha imanza arusha hari imanza nyinshi zatwaye amafaranga menshi z'icyo cyaha kiburanishwa igihe kirageze ko hajyaho judicial notice hacibwa iteka ngo birarangiye vuba abo ngabo hari ikintu bajyaga baburanisha cy'amafuti Roni yataye muri 2010 ni nk'umwana wavutse agahera ko apfa ikintu cyitwa mapping report yego urumva hari umunyamakuru w'umufaransa umaze imyaka abikoraho ubushakashatsi yakurikiranye witwa Patrick Saint-Exupéry yanyuze muri izo nzira zose bagendaga bavuga la traversée avayo avuze ati bya bitekerezo biri mu bicanyi n'inshuti zabo nta handi nta kuri kurimo nanga nagira ngo ndakomereze ku kintu yego narindimo nibaza wenda impamvu iyo igihe cyo kwibuka gisa nk'icyegereje ubu turi mu kwezi kwa gatatu abantu bose covid itaraza abantu babaga batangiye gukora amasuku habaga ibiganiro bitandukanye bihuza abantu bitegura kwibuka jenoside yakorewe abatutsi ariko ukabona n'abapfobya bahakana n'inyandiko n'ubushakashatsi n'ibitabo nicyo gihe cyo gusohoka ibi biba bivuze iki muri ibi bikorwa twabonye byo gutegura jenoside no kuyishyira mu bikorwa no kuyihakana noneho no gupfobya iyo igihe cyo urebye guhera mu kwezi kwa mbere cyangwa se n'ibitangira mu kwa 12 k'umwaka ubanza aya mezi yose kujya mu kwa kane n'uriya minsi 30 nako iminsi yo kwibuka usanga hari ibinyamakuru byandika article mu binyamakuru hari televiziyo hari izo za YouTube hari za n'abashyiraho za video bifasha bagashyira bandi za YouTube ugasanga icyo biba noneho rero twibuke ko igihe twabaga twibuka hahandi twibukiye ku bibutso runaka noneho naba bandi bicaye aho ngaho bahara amagambo bavuga ibyo ngibyo twarabibonye hanyuma bikazagaragara ko wa muntu koko yakoze icyaha cyo guhakana no gupfobya jenoside yakorewe abatutsi ibyo binyura mu nkiko biza muri iyi periode turimo kwitegura kwibuka kugira ngo basesereze abacitse ku icumu ni ukugira ngo kuko baba bazi ko abacitse ku icumu bazibuka ko igihugu kizibuka nuko isi izibuka ni ukugira ngo basesereze hari cya gitabo bavugaga cya Roland Morland Killing the Deaf ni nko kwica bwa kabiri babandi bacitse ku icumu ariko nanone tugomba kwibuka twebwe tugomba kwibuka kuko ni inshingano zacu kugira ngo dusubize agaciro babandi bishwe kubera ko bishwe kubera ko bari abatutsi abo rero bahakana bakanapfobya cyane cyane muri iki gihe nabo ni ukuvuga ngo baba bashaka no kugaragara njyewe mvuge niba ndi umuyobozi w'ishyaka runaka niba ndi umunyamakuru niba nsohora igitabo noneho nawe ni nko kwikorera publicité kuko azi ko iyo periode isi nibwo irimo yitegura kwibuka jenoside yakorewe abatutsi igihe cyagera isi kibuka jenoside yakorewe abatutsi noneho nawe ati igitabo cyanjye kizasohoke muri aya mezi yegereje nibwo kizamenyekana kandi gipfobya ariko nawe kikorera publicité ibyo turabimenyereye iki gihe turamenyereye ko n'ubu ngubu hari ibindi birimo gutegurwa kandi tuzi uriya mugore ntuza Rongo igitabo cye kigiye gusohoka muri iyi minsi Michaela Rongo she's very wrong very wrong izina rye ni wrong ariko she's very wrong no ubwo rero
numva baviza cyangwa se batekereza iyi periode iki gihe kubera ko babazi ko natwe ubwacu twiteguye hari ibitabo tuzasohora hari inyandiko tuzasohora hari indirimbo zizasohoka hari filime zizasohoka zivuga ku mateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi ariko nabo bati natwe ibyacu nibisohoka iki gihe nibwo bizumvwa nibwo abantu bazabyumva kubera ko ntabwo bazagisohora mu kwezi kwa munani kuko ntabwo ari periode turimo ariko bazabisohora iki gihe kubera ko n'isi irareba mu Rwanda irareba uko twitegura kwibuka bacu nabati ningishyiramo aha ngaha niho gusopanya niba ari Kinyarwanda simbizi ariko no gutera akavuyo akaduruvayo kugira ngo murangare kuko biraturangaza kugira ngo murangare ibyo mwarimu mu bivimo murangare ibindi kandi noneho rero ni rwa rusaku rw'amadebe navugaga kugiranamo kuvuga noneho kugira ngo nimwumve ibyo mwarimu kurangara gutesha umwanya no kugira ngo abantu barangare ya mafuti ryapfobya n'ihakana rya Jenoside kubera ko abantu twese tuba dushyize imbere kwibuka bacu ariko bakazana bya bindi kugira ngo twebwe turangare dusubire inyuma aho kugira ngo dukomeze imbere dusubire inyuma ubwo iyo shusho isa nkaho witurangare Tom wenda dufashe ntabwo ubona bagwa muri ibi bikorwa byabo wavugaga bavuza amadebe cyangwa n'ubwo buryo bukoreshwa umuntu akisanga ari muri icyo cyiciro mu by'ukuri atari inzira yahisemo wenda nk'abashakashatsi hari uburyo mubona abapfobya n'abahakana batwara imitima y'abandi bantu wenda batanabifitemo inyungu badafite n'ikindi bagamije ariko umuntu akisanga ari umufana w'uwo muntu arimo gukwirakwiza ibitekerezo bye nta n'ikindi kintu agamije ahubwo yarisanze ari kumwe nawe aho itangazamakuru cyangwa itumanaho rigezweho aho uko rimeze mbabarire ko bivuge ariko ryagiye ritera abantu bamwe kugira akantu k'ubunebwe ko kumenya no kumenya mu buryo bwimbitse ku buryo ikintu cyihuse akantu kagufi agasoma ntashake gusesengura agafata ikintu hejuru gusa ntiyumve icyo ari cyo agasoma itangazo ry'abantu babiri twavuze reka ndabigarukaho ariko ntibaza aba bantu ni bande ubundi bafite rego status ye kuvuga ngo mu rwego rw'amategeko ni bande si abantu bashobora kuba mu Kinyarwanda rivuga Kinyarwanda ngo aracyatsa hari abantu bacyatsa hano bakavuga ngo ni bande baje bate bakora ibiki kuko hari amagambo aryoha kuko uvuga ngo ikintu runaka gikozwe n'umuntu utavuga rumwe na leta icyo gihe kutavuga rumwe na leta ubwabyo umuntu ataragira icyo avuga akabafasha attention ya percentage 30-40 kutavuga rumwe na leta ubwabyo ni demokarasi ibyo urumva ibyo avuze ntagire icyo avuga ariko kubera ko byonyine kwitwa utavuga rumwe bikaba bifite amanota akomeye cyane byafashe n'umuntu agatega amatwi ibyo ari buvuge bikaza gutwara andi n'umuntu atanasesenguye amaherezo ugasanga umuntu bya bindi bavuga ngo warubajije ngo ukuntu umuntu atwarwa rwose ugasanga noneho rero ikibazo yigeze gukomozaho agasa nawo kimwe cyo kuvuga ngo dukeneye mu bijyanye no kwibuka bizajyane n'uburezi kuko dufite ikibazo hari ikibazo gikomeye tugomba gukemura kandi icyo kibazo ntikizakemurwa ari uko abantu baca ibintu hejuru mu 1948 bashyiraho itegeko rihana Jenoside ntiryiswe ryo guhana ryiswe itegeko mpuzamahanga ryo guhana no gukumira harimo amagambo abiri akomeye Jenoside ni punishment and prevention cyangwa prevention and punishment gukumira no guhana mu byo rero tuvuze ikibazo kijyanye no na Jenoside tuzajye tukwibuka no gukumira kenshi abashakashatsi ibyo bakora kenshi no gukumira kwerekana ibintu kuvuga ngo biriya bintu abanyamakuru mukwiye gutangira gutekereza icyo bita mobilizing shame, the mobilization of shame.
kwereka abantu kubamwaza ko ibyo bintu mukora si byo. Impamvu ubwabyo kwibuka ari ugukumira no komora. Iyo RPF idahagarika jenoside, ninde ubavuga jenoside yakorewe Abatutsi uyu munsi? Ntawe. Bambwiye ngo ntabwo uri bunsubize. Ntawe, ariko warukwiye no kunsubiza. Ntawe. Kuko zagiye ziba nyinshi mu mateka y'u Rwanda nyuma ya 1962, ariko kubera ko leta yabikoraga nta n'umwe wakomye mu nkokora byaribagiranaga. Cyane ko igihe cyose byakorwaga byahabwaga ishusho nziza. Ntabwo dukwiye rero gukomeza guhisha ikintu kibi ishusho nziza. Niyo twibuka ni ikintu kigayitse. Igihugu kirimo amarira. Abatubona ntabwo baba batubona nk'abantu b'intwari, baba batubona nk'abantu twihemukiye. Kuko abanyarwanda bwacu ndavuga ngo ni ikintu kigayitse ku bandi, ariko twebwe ni ikintu cyangombwa. Ariko n'abantu bashyira mu gaciro bose, iyo bafata icyemezo, umuryango w'abibumbye ukavuga ati nibura ku itariki 7 z'ukwezi kwa 4 kwa buri mwaka uzabe umunsi mpuzamahanga wo kuzirikana jenoside yakorewe Abatutsi. Icyo bivuze ni iki? Hano twarangiza twebwe abantu bakavuga ngo ariko ibyo bintu birakabije, ngo kubyibuka ngo n'agahinda n'ibibazo bikomeye cyane. Bitwibutse iki? Bitwibutse ko imitekerereze n'imyigishirize y'iki kibazo, kuko iki kibazo ntabwo kizakomeza kuvugwa na Ndahiro na Gasanabo na Kanaka na Sinarije. Ni ikibazo gikwiye kureba bose. Umuntu aravuga ngo itegeko rya umunyamakuru ngo ntazi itegeko rihana ingengabitekerezo ya jenoside. Hanyuma itegeko rihana ingengabitekerezo ya jenoside rifite uburebure bungana iki? Iyo ugereranije n'igitabo cya Paulo kuba Filipi cyangwa kuba Korinto, ikirekire ni iki? Kuko usanga umuntu yarafashe aba Filipi n'abatesalonike n'abiki byose yarabishyize mu mutwe, ndetse agafata n'ibyahishuwe, yarangiza ngo itegeko rito rireba ubuzima bwe. Ngo ntabwo abizi ngo iryo tegeko ni rirerire, ngo biraka, ngo abantu bakwiye kuryigisha bagacinya. Bibiliya se ko bayigura hariya ku muhanda, kuki umuntu adashobora gushaka iryo tegeko kuri internet ko ririho? Cyangwa ko nuko baba bumva ko bitabareba. Reka dusome ibitekerezo nka bibiri kuko turimo dusoza by'abantu batanze, ndabona bimwe birimo bitambuka. Hano hari uwibaza ngo kuki abona leta ireberera cyangwa ireka abantu bapfobya jenoside bakanayihakana mu gihe abashakashatsi n'amakuru ashyitse abyerekana. Waravuga ko leta ibarera, leta ibihorera. Nicyo avuga. Niba hari mu nyandiko y'ubushize waragaragaje uburyo Scoville yakoramo itangazamakuru, arapfobya uburyo inyandiko y'umuntu runaka yakoze nayo irapfobya uwo muntu, bakaba bataramubona hari inzego zishinzwe kugira icyo zibaza wenda ngo zimubaze, aho abantu bashobora kwisanga bavuga bati bya bintu ntacyo bitwaye kuko n'undi wabikoze nta kibazo yagize, kandi dufite itegeko nk'uko Tom yabivugaga abantu bose abenshi barizi no muri bya biganiro Senerije itanga n'abandi barisoma. Ariko ikintu cyose kigira inzira kinyuramo. Niba hari ubushakashatsi bwakozwe bukerekana ko kanaka afite ingengabitekerezo ya jenoside, noneho bikaba binagaragara, za nzego zishinzwe gukurikirana icyo kintu zikerekana ko harimo icyaha, nizo zigomba gukora ku kazi. Izo nzego rero zifite uko zikora, kandi ntabwo ari ikintu kiza ngo mu gitondo umuntu bamufate. No, hari process, ndakeka ko hari process binyuramo. Urabivuga ushingiye ku mategeko, hari process. Ukuvuga ngo mbere yo gufata umuntu ugomba uramufatira iki? Banza wowe ujya kumufata usesengure ibyo usome ibyo abashakashatsi banditse, usome ibiri hariya, ukurikiza amategeko, hanyuma ibintu bigire process binyuramo. None igihe nikigera mubona mufite n'ibimenyetso, icyo gihe umuntu namwe mukora akazi kanyu. Tom Ndahiro, hari umbwiye ngo nkubaze kuba ibihugu bihishira cyangwa bigacumbikira abapfobya jenoside n'abayikoze, biba bivuze iki? Bibavuze ko batitaye ku gahinda kacu kandi batitaye no ku nshingano zabo nk'abantu. Kuko gukumira no guhana jenoside ni inshingano y'ibihugu bituye isi yose, cyane cyane byemerera y'amasezerano mpuzamahanga. Icyo ni kimwe. Cya kabiri, hari byinshi byagiye bivugwa bivuga ko gukumira icyaha ntibireba ba bandi biciwe gusa cyangwa igihugu cyapfushije, bireba inyoko muntu.
niyo mpamvu mvuga ngo hari ikintu baba bibagiwe nk'inshingano yabo, kuko hari ababibonamo nk'aho politiki kuvuga ngo bafate cya kintu ngo na Perezida Mitterrand yaravuze ngo ariko ibintu bya jenoside ntabwo ari ibintu byangombwa cyane mu biriya bihugu ngo no gukabya, urumva ibyo bintu rero nkumva ko urakoze. Turimo tugana ku musozo, hari itsinda ry'urubyiruko mbana nabo ahantu banditse bavuga ngo inyandiko ziboneka zite mu by'ukuri, kugira ngo nubwo basanganira hari izibizanira hakaba n'izo bashaka, ariko usanga nk'ibyo binyamakuru Tom yavuze n'ibindi, ese mu masomero birahaba? warimo aribaza hari ahantu umuntu yavuga ati genza nzishyira gahunda uyu munsi njya gusoma ndasoma kangura numva ibyo yavuze rwose. Kuri njyewe cyoroshye najye ku rubuga rwa CNL, urubuga internet rwa CNL, nk'ibintu twese muri CNL dusohora byose biriho mu Kinyarwanda, mu Cyongereza, mu Gifaransa, biriho rwose kandi ntabwo tubigurira, azagenda afata ibyo ashaka abisome, birahari. Noneho rero nk'ibitabo duherutse gusohora ejo bundi turashaka kubishyira mu masomero cyane cyane ya kaminuza zose, campus zose, turimo kubitekerezaho kugira ngo bigereho nibuze kimwe cyangwa bibiri muri buri campus. Ibyo nabyo tutabikora, ariko kuri website ya CNL biriho kandi ntabwo tubigurisha, ubwo ushatse wese yabibona. Yego urakoze. Ngira ngo reka nakugenda ikindi nuko hari inyandiko nyinshi twagiye dukora zanditswe mu ziri online ushobora kubona. Ikindi nibyo dufite, hari ahantu ku rwibutso rwa Gisozi bafite website iri binyamakuru bya kera bishobora kubafasha. Kuriye ikintu nabasaba cya mbere, iyo groupe niba hari ahantu ushobora kuvugana nayo, tuzavugane tubabwire, tubanze twubakana ubushake bwabo kubisoma. Ahasigaye bizababana byinshi. Ikibazo si ibisomwa, ikibazo ni ubushake bwo kubisoma. Ibintu bihari ni byinshi byabuze gisoma. Muri kaminuza y'u Rwanda ikorera muri Huye hari ahantu hari ibintu byinshi cyane. Ndashaka kubabwira amasomero nkuramo ibintu. Jya kuri hakurya ahangaha ku isomero ry'Abadominika, Kacyiru ku isomero ry'Abapadiri b'Abadominikani hari ibintu byinshi. Aho hantu abantu njyayo nkahurira n'abanyeshuri n'abazungu, Abanyarwanda uhasanga ni bake. Kuri iki rero ikibazo cya mbere bakwiye kwibakamo ni ubushake bwo gusoma ibyo bintu. Ahasigaye bazadushake tubarangira ahantu bashobora kubibona. Urakoze cyane. Reka nshuti bakunzi mwari mudukurikiye mu kiganiro Meet the Press tugannye ku musozo wacyo. Twaganiriye byinshi, navuga ngo ntabwo abantu babisubiramo, kandi ikiganiro gisubiraho gishobora kugaragara kuri channel YouTube ya Flash. Abatabashe kugikurikira baje bakererewe, hari byinshi bavuze mu by'umwihariko, ariko navuga ngo Thomas orejeho ibyo gusoma birahari, n'ibyo kumenya amakuru ndetse n'ubushakashatsi bukorwa muri rusange. Ubunebwe nibwo bushobora gutuma umuntu avuga ngo ntabwo yamenye impamvu. Ijambo rikomeye navuga ngo abantu bagomba kuzirikana muri kiganiro by'umwihariko urubyiruko rurimo kujya impaka nyinshi aho ruri wenda, nuko jenoside yakorewe Abatutsi kimwe n'izindi jenoside ku isi zemejwe n'isi yose izi, ntabwo bigibwaho impaka nkuko byemezwa amategeko cyangwa mu mvugo z'abahanga. Ibyo ngira ngo ushobora kujya impaka ku kindi kintu wibaza uti aha hari iyo habaye iki bitewe n'ubuhamya bw'umuntu, ariko kujya impaka ko yabaye cyangwa itabaye, icyo cyumvikane neza ko kitagibwaho impaka. Ndabashimiye rero, reka nshimire Tom Ndahiro wabanye natwe mu kiganiro. Murakoze cyane Scott. Reka dushimire kandi na Dr. Jean Damascene wabanye natwe muri kiganiro, akaba nadufashije kumenya ko inyandiko by'umwihariko ntawe uzicuruza, bene izo nyandiko abantu bazazibona. Turagushimiye umwanya mwatanze. Murakoze cyane. Reka namwe mbashimire mwatanze ibitekerezo byanyu, nubwo nsomye ubutumwa bugufi ariko twakomeje kubona ko twabanye. Ndabashimiye, mugire ibihe byiza. Genda Scovia Mutesi, mukomeze kwirinda Covid, iracyari icyorezo nk'uko yagaragaye ku munsi wa mbere n'uyu munsi niko biri. Dutegereze amabwiriza n'amahame ashingirwaho kugira ngo abantu babashe gusubira mu buzima busanzwe, ariko mu gihe hataraboneka andi mabwiriza asimbura yayandi, turakomeza kubahiriza ayari ahari kugeza ubwo tubona ibindi byemezo bisimbura ibyari bihari. Mugire ibihe byiza.